icyo namubwira nakizwe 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 amaramaze bajya kuri YouTube akavuga Imana kandi asize umugore mu rugo akamwihakana kandi asize umugore mu rugo nakizwe yego ngiye kumva ninjye Théogène ninjye wamushakiye umwavoka ibyo turabizi ninjye wagiye kushaka umwavoka umwavoka wa mbere nyaka amafaranga menshi mbaza mukuru n'umugore we ndabaza nti twari turi kumwe mukuru wa Théogène n'umugore we uwitonze babana ibatsinda abandi batsinda niyo nasigiye yamusize mu rugo yafashwe babana yego akajya mugiye akajya ajya kumusura yego atahutse baracyari kumwe ndababaza nti ari nawe bivuga ko basezeranye ruri atese madako ntigeze nza mu rugo ko igiye mu rugo rwanyu gufata aya mafaranga ayo mafaranga ashinja ni amafaranga nyabaki twahuriye he nayo ko ntageze mu nzu yanyu ngoze gufatamo amafaranga niba mwarimu ne yafite bite polisi irabwira ngo umunsi Imana zaba yagucyuye amategeko yagucyuye ubutabera bwagucyuye uzabibarize hanze ariko ntabwo umuntu yaza kugusura ari mwene wanyu ngo utanyure uvuge ngo ntacyo mupfana kandi mu gipfana amakuru tuyifitiye kugira ngo nzumve nibishaka kubwira Imana mukundana biragoye nivuga kuri televiziyo Imana ivugirwa kuri YouTube ntabwo ivugirwa mu bindi biganiro oya biragoye kugira ngo nzumve kubwira Imana biragoye biragoye reka nizere ko mumeze neza kandi muri amahoro mwese mukurikira ibiganiro bica ku Musaraba TV ariko uyu munsi ngo ntago ndigiye nyine none se ibendera ko ntaryumvise bo umusaraba ni wo bendera ryacu twebwe abakijijwe kandi twemeye neza neza kuko ari utuneshereza ariko se niko bimeze vuga ngo amen yego niko bimeze oya nibishaka yatanyuraho nari kuvuga amen ndi kumwe na Pastor Claude uyu munsi ikaze TV Rwanda turabakiriye nk'umusaraba nubwa mbere mu mateka tucanye na Claude ni nabo bwa mbere nyinshi ku musaraba abantu ho ku musaraba munyakire neza ndabinginze ikaze TV tubahaye ikaze ku ikaze TV no musaraba TV umugisha w'Imana mu Rwanda ubane namwe amen ja Paris ko bimeze umugisha w'Imana mu Rwanda ni gahunda reka dusuze rero abantu bose bakunda ijambo ry'Imana kandi bakunda Imana bakunda no gufashwa n'iby'Imana ivuze cyangwa se ihaye abakozi b'Imana mu buryo bumwe cyangwa ariko biri bizima cyane ko twamaze kumenya yuko hari n'ibiza bipfuye kandi bayitirira Imana ariko abakunzi b'ijambo ry'Imana mwese turabasuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nkuko mwabyumvise ndumwe na Pastor Claude Pastor Claude nishimiye kwicara nawe uyu munsi nanjye ndanezerewe kurebana nawe mu maso hajya ntabwo warunze ntabwo nari nkusi na bibiliya iravuga ngo ibyo nabyumvishaga amatwi none amaso yanjye arakureba bibiliya ikivuga icyo cyifuzo rufite usubijwe uyu munsi n'abandi bagifite ngo babashaka kubona isura yanjye ako se uzigaragaza uzikumeze nka sabe wa Isimbi TV ariko nkuko wifuje ko twakorana ikiganiro ntibikunda igihe runaka ariko umunsi bikaba bikunze mu minsi mikeya ndaje none duhurire kuri kamera tuganire wicara ahangaha cyangwa wicara impande yawe cyane neza kabisa ariko uratekereza kandi nk'umukwekwezi nk'umukwezi ntabwo ari kera ntabwo ari kera byose cyane uko biri hafi abakunzi bawe b'umusaraba ni nka ryari barabizi ko uyu mwaka urashira byose maze kuba nk'ibiganiro nka nk'icumi ndimo nibyo bimwe ibiganiro icumi n'ibikeya nibyo bike mvuze nyine ushaka kuzaba binarenga cyane ko mu cyumwe ni ntangira kujyaho nabona mu cyumweru nzashyira nk'ibiganiro nka bitatu byanjye wicayeho nicaye kuri kamera nka kwa kundi kwa vitari w'impembero yabikoraga ntabwo warumva mvuga Imana njye hagiye njye mvuga Imana nkabwirize we bandi bishye no kuririmba byose ni ibintu bya urabizi umbishe ndirimba ya makuru ndayafite yego nungo tugiye kuganira rero Pastor Claude natangiye gushimira ko nishimiye kubana nawe yego gusa ni ibintu giye gutungura abantu benshi cyane agiye gutungura wewe wakoze intro y'Umusaraba TV reka nazo tuvuge ngo tubahaye ikaze ku ikaze TV Rwanda aho muri hose mu Rwanda intara gatatu ya diaspora mwese East Africa Afrika Uburayi Ubwongereza Canada America Australia abo muri Oman mu bihugu by'Abarabu mwese tubahaye ikaze ku ikaze TV Rwanda utamerewe neza gubwa neza
turi kumwe n'umusaraba TV ni Kaza TV Rwanda umugisha w'Imana TV muhabwa umugisha mu izina rya Yesu amen umunyamakuru twagiye ariko kandi njyewe ukuntu nkora ibiganiro byanjye urabyihangana ugende muri mudunda agendamo ariko reka maze mbira abantu ko Nepo ari umuntu mwiza usane inzobe nziza isa neza wambara lineti akaberwa n'andi magambo reka nibishaka rambageze mushiki wawe byarukuri ibyo turaje tubigeraho ntago mbizi nibera muri amagije turaje tubivuga no shakoze kubimbaza cyangwa oya ndabikoze icyo tuzi cyo nuko impamvu duhuje hano hantu yego no kugira ngo duhe abantu kuri mu byo bibazaga ariko gato bakure mu rujijo nubona umuntu ari kurimbuka ntumuburire uzaba nawe uri kumurimbura uzafatanyije n'umurimbuzi cyangwa ngo tubwize abantu kuri rimba twaramenye ukuri nkunda kubabwira ngo nibamenye ukuri niko kuzaba batura narindi kuvuga rero nti ukuru tugenda mu biganiro uri hanga tubigende mu gukicize sije ko nawe uri umushumba umpasteri turamaze tugasenga Imana urabyemeye ntabwo byakuru umpasteri manzo senga Imana turagize cyo kimaze nekeza n'ibisengesho ngiye gusenga byaba ari byo cyangwa se nagiye gupfunyikira abantu ya no nago nshaka kupfunyikira abantu ko nibyo ndi kwamana noneho ronyemerera nsenga shoje kandi gusenga nabwo biraterwa n'ibikigano nakoze ariko ndabona babaye cyane kuko mu biganiro simenyereye gusenga mu biganiro ariko iyo mbwiriza ndasenga kushobora gusanga ndi butsitarire muri iki kiganiro kandi natangiye nsenga ntabwo ari Imana rero ibumfashe iri butume mvuga ngo twiragize Imana ukaza gusitara kandi ndagusitara okay ne pokurinde gusitara wamba burenga singa sobe turasaba Imana ikurinde gusitara ariko kandi nuna sitara mu gusoza turasenga yatubwira kuti Imana twezeho tuba twatandukiye ha bibiliya twagiranye telefone yawe irimo bibiliya irimo okay somera Yohana ubutunguza bwa Yohana 18:31-33 hanyuma noneho ndabyemeye gusenga byemere gusenga kuko ugiye buryasoza irya nzima ko turi kumusaraba nuko nyine hanyuma abantu bajya kumusaraba bavuye bahawe ikaze kumusaraba nta kundi twabigenza kandi umugisha w'Imana mu Rwanda ukabana nabo niko bimeze Yohana ibice 8:31 Yohana ibice 8:31 reka dusome mu izina rya Yesu Kristo abana ba Aburahamu nyakuri urumva hari n'abatari nyakuri birashoboka birumvikana hano ko abana ba Aburahamu nyakuri hari n'abana ba Aburahamu batari abanyakuri bibamwitirira cyane nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye b'ukuri nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura nkomeze Baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu rwuzuye akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese tukaba tutarigeze kuba imbata y'umuntu wari we wese none uvugiye iki Yesu ngo tuzabaturwa mwigisha Yesu arabasubiza ati Yesu ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha imbata ntiba mu rugo rwashe ahubwo nyirarwo ni urugumama iteka bene nyirarwo abana bo kwa kanaka abana bo kwa korode abana bo kwa runa kuri muri Amerika abari kwa runa kuri mu ntara y'amajyaruguru mu mujyi wa Kigali n'ahandi i Burundi Kongo n'ahandi ku isi yose bene nyirarwo niyo baruguma miteka ryose yego nuko umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri nzi yuko muri abuzukuruza ba Aburahamu ariko murashaka kunyica kuko ijambo ryanjye ridafite umwanya muri mwe mu mitima yanyu njeho ibyo nabonanye data nibyo mvuga Yesu arababwira ngo ibyo yabonanye data nibyo atubwira kandi namwe nuko ibyo mwumvanye so nibyo mugomba kuba mukora aramusubiza bati Aburahamu niwe data Yesu arababwira ati iyo muba abana ba Aburahamu by'ukuri muba mukora nk'uko Aburahamu yakoraga ariko none dore murashaka kunyica kandi ndi umuntu ubabwira iby'ukuri ibyo numvise ku mana nyamara Aburahamu we ntiyagize atyo ibyo mukora ni nk'ibyaso Satani
baramubwira bati ntituri ibibyarwa ahubwo dufite data umwe ariwe mana ntacyo komeza Yesu arababwira ati iyaba imana ari so mwamunkunze kuko naje nkomotse ku mana sinaje ku bwanjye ahubwo niyo yantumye niki gituma mutamenya imvugo yanjye ya Yesu Kristo nuko mutabasha kumva ijambo ryanjye mukomoka kuri so satani kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka gukora Uyahereye kera kose ari umwicanyi kandi niyahagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari muri we navuga ibinyoma aravuga ibye ubwe siby'Imana kuko ari umunyabinyoma kandi se nabi kandi se n'uw'ibinyoma ariko njyewe kuko mbabwira iby'ukuri ntimunyizera Ninde muri mwe? Ninde muri mwe unshinje cyaha? Ko mvuga ukuri? Niki gituma mutanyize? Niki gituma mutizera Korode? Uw'Imana yumva amagambo, Uw'Imana yumva amagambo y'Imana. Mwebwe igituma mutumva nuko mutarabi Imana. Abayuda baramusubiza bati. Abayuda basubiza Korode bati ubwo ni mu kimbo cya Yesu umwaka kanya. Ntitwavuze neza kukuru umusamariya kandi kufite daimoni Yesu arabasubiza ati simfite daimoni ahubwo nubaha data ariko mwe muransuzugura icyakora nge sinishakira icyubahiro nyamara hariho ugishaka kandi niwe ushimanza nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu niyumva ijambo ryanjye atazafiteka ryose abayuda baramusubiza bati noneho tumenye ko ufite daimoni Aburahamu yarapfuye n'abahanuzi nuko nawe ukavuga ngo umuntu niyumvira ijambo ryawe azafiteka ryose mbese urutasogokuru Aburahamu wapfuye n'abahanuzi bapfuye wibwira kuri nde Yesu arabasubiza ati niba nihi cyubahiro icyo cyubahiro ni cy'ubusa umpa cyubahiro ni data uwo muvuga ngo ni imana yanyu nyamara ntimumuzi ariko nge ndamuzi kandi navuga yuko ntamuzi naba ndi umunyabinyoma ariko ndamuzi kandi nitondera ijambo rye Aburahamu sekuruza wanyu yifuje cyane kureba umunsi wanjye wa Yesu Kristo kandi awubonye aranezerwa abayuda baramubwira bati kutaramara imyaka 50 Aburahamu wamubonye ute Yesu aramubwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ndiho jyewe nari ndiho nka Yesu Kristo nuko batora amabuye yo kumutera ariko Yesu arihisha asoka mu rusengero urakoze cyane noneho genda mu byakoze n'umwa ibice byaho 17 n'umurongo wa 23 na 24 amagambo uhita usimbuka uge na none ku murongo wa 30 icyo gihe byakozwe n'intumwa 17 hanyuma uri buhave noneho 17 23 uhita usimbuka 23 na 24 uhita usimbuka ujye kuri 30 uraza kuvuja muri Mateyo 15 uretse ntabyibagirwa mu isome hano nta kibazo kongiye gusoma ibyanditswe 5 ubundi mitende kura amavuta rero dusomye mu byakozwe n'intumwa ibice 17 umurongo wa 23 urumva ko Claude aratunganya umunsi atangiye gusoma ijambo ry'Imana none zo zaje kuko impamvu ambwiye gusenga ndareba none ubu nemeye gusenga ariko naciye mu ijambo 17:23 yego Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga ibibera ku musaraba TV
twagiye nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa nasanze hari ubabwiriza butumwa bamwe na bamwe banditsweho ngo ntabwo babwiriza ubutumwa bw'Imana nuko iyo musenga mutayize Imana yaremye isi n'ibirimo byose Imana yaremye isi n'ibirimo byose niyo mbabwira iyo kuko ari yo mwami w'ijuru n'isi iyo kuko ari yo mwami w'ijuru n'isi niba mu nsengero zubatswe n'abantu niba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abana b'abantu kandi ntikorerwa n'amagambo y'abantu nkugira icyakeneye kandi ntikorerwa n'amagambo y'abantu nkugira icyakeneye ya abakeneyeho kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose kuko ariyo yahaye abantu bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose twagiye ya ku murongo wa 30 nuko iyo minsi yo kujijwa nuko iyo minsi yo kujijwa imana yarayirengagije imana yarayirengagije ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana itegetse abantu bari hose bose kwihana tujye muri Matayo 15 umurongo wa 6:7 uhita usimbuka ujye kwa 13 Matayo 15 umurongo wa 6:7 Nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu tukomeze yego mwanjyaryamwe Yesaya yahanuye ibyanyu neza ati ubwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabimba kure bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu murongo wa 13 simbuka Arabasubiza ati igiti cyose data wo mu ijuru adateye kizarandurwa Matayo 12:3-7 kangahe 3:5-3:6 ni abantu babiri bavugwa imirongo ni ibiri Matayo 12:3-5 kugeza 3:7 umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye ku butunzi bwe bwiza Umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza. N'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi. Kandi ndababwira yuko ijambo ry'impfabusa ryose abantu bavuga bazaribazwa ku munsi w'amateka amagambo yawe niyo azagutsindishiriza kandi n'amagambo yawe niyo azagutsindisha Yohana 17:17 duhita dusoza hanyuma twinjire mu byacu Yohana 17:17 datubereshe ukuri ijambo ryawe ni ry'ukuri nuko avuga Yohana 17:17 yego Yohana 17:17 ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ry'ukuri Mana turagushimye mu izina rya Yesu ijambo ryawe ni ry'ukuri Jambo ryawe ratubwira neza mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere ngo mbere na mbere hariho jambo yari Imana kandi jambo abana natwe hanyuma iryo jambo niryo rituma tubasha kugira ukuri niryo rituma tubasha kubaho niryo rituma dutera imbere Yohana igice cya mbere umurongo wa 11:12 ngo uwo ntiyavuye ku bushake bw'umugore n'umugabo ahubwo byaturutse ku bushake bw'umwuka wera w'Imana ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana muri aka kanya rero nsenge buri muntu wese witwa umwana w'Imana hari abantu b'Imana hakaba n'abana b'Imana uyu mwana w'Imana wese ndamusengeye kugira ngo data umwereshe ukuri uyu mwana w'Imana wese ndamusengeye ni wa wundi uca bugufi rwose akihana akaza imbere agakubita ibipfukamiro akareba ko yakoze ibyaha hanyuma agasaba imbabazi kugira ngo ubashe kumuyobora no kumurinda muri byose kandi abayobye bayoborwe nawe abari barashutswe mwami Imana aho bari hose reka data twese bahugurwe nawe turagushimiye kubyumva Umusaraba TV ikaze TV Rwanda umugisha wawe niwo dusabye muri aka kanya reka umugisha wawe rwose uzugaragare muri ibi biganiro turimo mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen amen ne prero banzure ke sobanure kuri aya magambo manzi yasobanureho cyangwa nyasobanure nyuma sose oya bikore nta kibazo twahereye mu butumwa bwa Yohana ibice 8 Yesu abwira abayuda bamwemeye wabyumvise nepo ndagira ngo kuko kurebe hano hafi ndakureba ndakumva ndabona hari telefone urimo niba hari umuntu wakwandikiye simbizi Yesu abwira abayuda bamwemeye ati amagambo yanjye naba muri mwe
nanjye nkaba muri je nimba amagambo yanjye naba muri mwe mukaba muri je musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa aramanuka agera kuba Yuda nyakuri agera ku rubyaro rwa Aburahamu nyakuri n'urutari nyakuri mwe ni magambo harabozukuruza Aburahamu bukuri hari nabozukuruza Aburahamu batarabukuri biriji ravuga ngo rongo Yesu abwira abayuda bamwemeye yandi magambo hari n'abataramwemeye hari ukwemera abamwemeye n'abataramwemeye hari umugabo umwe yitwa Ntambara Saturday Pastor Apotre akunda kuvuga ngo ndakwemera uremewe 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 ngo giye unyemera rero Yesu yaravuze ngo abwira abayuda bamwemeye ati amagambo yanjye naba muri mwe musaba icyo mushaka cyose iteka rero y'umuntu ari mu muntu amuguma mu ntabwo amuvamo wabyumvise nepo iyo umuntu ni rya umuntu aba mu muntu ni igihe umuntu agendana nundi ni igihe amubitsi banga ntari mene ni igihe basangira nta mucure ayo magambo yavuzwe n'uwitwa Padri Kagame Alexis Kagame yavuze ayo magambo rero abenshi muri iyi minsi baragendana ariko amagambo bakayamena abenshi muri iyi minsi baragendana umwe akifuriza ko mugenzi we yagwa munsi y'umuhanda wagura inzu umuntu akifuza ko yashya wagura imodoka akifuza ko igwa munsi y'umuhanda icyo ugerageje gukora cyose wasaba kredi bakifuza ko bagutereza cyamuna bene abo rero sasa abo ni abayuda n'abuzukuruza bo kwa Aburahamu batemewe wabyumvise neza amagambo yandi twasomye ntabwo ngiye kuza gusobanura kuko ndi mu kiganiro sindi mu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ariko ndimo ndagira ngo mbunyure hejuru gatoya Pawulo ageze muri Atenayi Atenayi wasengaga ibigirwamana bari bafite izindi mana zabo muri iminsi rero nepo hari abantu bafite imana zabo umuntu akaba yaza kumusaraba ukamuhostinga uzi ko ari umukozi w'imana ukamuhostinga akakubwira ngo imana yambwiye ahubwo imana yamubwiye ni iyi kuko imana ni nyinshi buriya na Saro ngo y'Ubugesera afite imana bapfumu tujya twumva bahehe ba kibungo n'abandi bafite imana basenga twe rero dufite imana yitwa imana rurema iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'imyo byose iyo ngiyo niyo Pawulo yabashije kubwira abantu bo muri Atenayi arambwira ngo ubwo nagendagendaga iwanyu nasanze icyapa cyanditsweho imana itamenyekana ngo iyo mana nje kubabwira imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja yashyizeho imbibi z'ibihugu yaremye ijuru n'isi niyo yashyizeho imipaka iyo niyo mana mbabwira y'ijuru n'isi iyo mana rero niyo mana nshaka kubwira abantu bo ku Musaraba TV no ku Ikaze TV Rwanda ariko imana zo ni nyinshi yego wabyumvise neza nipo hari abantu bibiliya igitubwira iyo dusomye mu mubwiriza ibico byaho bine hatubwira inzozi hari inzozi z'imiruho hari ibyo tuba twiriwemo hari ibyo twabonye tukitegeza n'amaso yacu tukabigirira irari noneho ninjoro rimwe na rimwe twaryaba twarota umuntu akarota imiruho akarota ibyo yiriwemo akarota ibyo yifuza ariho hahandi bavuga ngo umutinda rutarya yakanguka agasanga ntacyo kurya afite kandi yarosa arya ariko arakangutse akangukiye mu butindi akangukiye mu bukene akangutse adafite icyo kurya adafite icyaha abana adafite imyambaro adafite buri kimwe cyose ariko yarayarosa ibyiza gusa arota arya inyama arota arya umuceri arota mbese anezerewe imyumbati n'ibishyimbo ariko yakanguka agasanga nta kintu yifitiye niho rero abanyarwanda bavuze ngo mutindi arota arya icyo kintu cyumvise neza ko cyumva hanyuma hanyuma twibuze nongere ngaruke tujye muri Mateyo 15 Yesu aravuga ngo ubu bwoko mwandyarya mwe Yesaya hanuye ibyanyu neza ati ubu bwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure hari abantu benshi rero bavuga Yesu ariko Yesu adatuye muri bo kumubiri yamuvuga ukabona ari umukiriyanutsi ukabona ari umukirisitu ukabona nta wundi muntu wa mbese ugasanga afite audience ya Yesu afite akarimi kareshya afite amarira kuri kamera ukabona ko yababajwe na Yesu ukabona mbese kariwe umukirisitu ukabona kariwe muhanuzi utabaho ariko kandi reka gere hanze akatire muri za sistemi z'abagore akatire mu maroji akatire mu tubari akatire mu bigambo akatire mu bintu bidahesheje Imana icyubahiro kandi wamubonye kuri kamera yariraga n'umushwaro urabona umushwaro dore nanjye nayifite mukanya nanjye umushwaro gufatwa n'amarira ukarira nkarira do kandi wirijije urumva we uzikomba haheta muneri urabyumva neza none ugasanga abantu babuze akazi ko gukora
cyangwa bagize ubunebwe muri rusange bwo kugira ibyo bakora ahubwo baje kwesikoroka abantu kubabeshya bavuga ngo ni Imana yabatumye atari Imana yabatumye ibyo rero aho niho Yesu yavuze ngo nuko ijambo ry'Imana mwari hinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo y'abakera mwandyarya mwe Yesaya hanuye iryanyu neza ngo ubu bwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabimbakure basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ku murongo wa 13 aravuga ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa ni ryari rero igiti kirandurwa ni ryari umuntu atera igiti ni ryari umuntu atagitera iyo amutsurebye kino kibanza cyo hepfa harimo ibiti bya kimeza harimo ibiti byagiye byimeza hashobora kubamo ibiti umuntu yateye ariko hakabamo n'ibiti bya kimeza iyo ugiye nko mu ishyamba ushobora kubonamo ibiti by'amapera ukabonamo ibiti by'inturusu ukabonamo ibiti by'imigenge ukabonamo imisave ukabonamo ibiti by'amahwa ugasangamo ibiti by'amafatangwe ariko ibyo byose ntabwo nyire y'ubunima ntabwo nyire ubutaka yabiteye ahubwo yateye inturusu hanyuma ibindi birimeza ibyo rero Yesu nibyo yavuze ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa rero ndashaka kubwira buri muntu wese witegereje abantu babwiriza ubutumwa bwiza watubonye hirya no hino ku macana atandukanye wabonye abantu mu nsengero zitandukanye babwiriza ubutumwa bwiza ariko kandi kenshi harimo n'ibiti bya kimeza kuki Yesu yavuze se ngo nimureke urukungu n'amasaka bikurane umusaruzi naze azabisarura bimenye azamenya urukungu azamenya n'amasaka kubera iki yaravuze ngo nimureke urukungu n'amasaka bikurane umusaruzi naza azamenya ibyo asarura ibyo aribyo bimwe azabikuramo abibagarire abice abikuremo hanyuma amasaka ingano zo azazishyira ukwazo rero nicyo nendaga kugira buri muntu wese ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye kigiye kuranduka ndagira ngo ntangarize buri muntu wese wowe warubabajwe na buri kimwe cyose witegeza muri social media yaziye kugira ngo igire ibyo imurika byiza igire n'ibindi murika bitari byiza nuvuga ngo nta muntu umusore yagiye kuramagiza umukobwa wo mu rugo rumwe aravuga abantu baramubwira bati kera habaga habaranga umuntu amubwira ati ariko wa musore we kwa kana ka hari umugeni ati kwa kana ka bugira ati cyane none se mu bakobwa baho babiri batatu bahari ninde wandangiramo ati aba bakobwa arabageni waza rwose twakurangiramo umusore none hatababwiye ati arabwiye ati hari igihe nzabimenya ko hari abageni beza azinduka mu gitondo kare kare agira kwa rwa rugo rwo kwa nyina naka asanga arakomanga akomanze yigira nk'umuntu uyo ushaka kuyoboza kugira gukomanga si ibindi icyo gihe bagiraga ibintu bita imyugariro urabona imyugariro mwese murayize none haragenda temwe kwa ati mwaramutse yagira ngo arebe ko hari umukobwa wazindutse akubura asanga bose baracyaryana wabyumvise umukobwa utazinduka akubura rero akora isuku uwo nguwo nta mugeni umurimo wabyumvise neza aravuga ati rero asubiyeyo abwira wa muntu wamurangiye ati babageni watangiraga maze kujyaho gatatu kose nabuze umukobwa uzinduka kukubura waho wabyumvise bishatse kuvuga iki rero abanyura kuri social media bose babwiriza bahanura ntabwo ari Imana ibatuma hari abatumwa na shitani hari abatumwa n'abarangi hari abituma ubwabo hari n'abatumwa n'Imana biragoye rero kumenya ni ryari tuzabamenya Bibiliya ivuga ngo muzabamenya ku mbuto zabo icyo kintu cyumvise Matayo 12:35 havuzwe abantu babiri imirongo ibiri haravuze ngo umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza umuntu mubi atanga ibiba abikuye mu butunzi bwe bubi 3:7 haravuze ngo nyama ngo nuko Yesu arabwira ati amagambo muvuga niyo azabatsindisha n'amagambo muvuga niyo azabatsindishiriza ibyo tubwira rero abantu uyu munsi tukaba abamarayika bakabona ko turi abahanuzi ariko ejo amagambo twavuze azaga muri babasesenguzi ba Bosco Empire bajya basesengura babasesenguzi bagaruka twese tukicara kamera tukareba ngo ariko ubuhamya bwa Claude buhagaze bute ubuhamya bwa Nepo buhagaze bute harya Nepo ibyo yatubwiye yatuwe kubiza bigiki niki byarabaye cyabo ntibyawe ibyo rero nibyo bizagaragaza Claude ninde cyangwa runaka ninde ese byo tubwiye byari ukuri hanyuma rero Yohana 17:17 utuma bwiza data ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri data ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri hanyuma
Yohana ubutumbwiza igice cya mbere ngo mbere na mbere hariho jambo. Jambo yari Imana. Jambo abana natwe, avugana natwe, agumana natwe, agendera muri twe. Rero iryo jambo niryo ridufata, niryo riduhindukiza, niryo tubwira ngo ari kuribuka ibyo wavuze, ari kuribuka ibyo wahanuye, ari kuribuka biriya. None hiryo jambo ryagufata ryakuyungurura waburi fite byukuru rifite byukuri akavuga ngo ariko mumbabarire. Wabyumvise ne Paul? Ariko mumbabarire. Ngo Yesu abwira abayuda bamwemeye. Nuba ngo bamwemeye bari abanyabyaha ariko nyuma yaho baza kumwemera. Barakizwa, barabatizwa mu mazi menshi, bakira amaraso ya Yesu Kristo. Hanyuma ku murongo wa 10 na rimwe na kabiri ngo ibyo ntibyavuye ku bushake bw'umugore cyangwa bw'umugabo, ahubwo byaturutse ku mwuka wera w'Imana. Hanyuma 12 ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, abo yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana. Ntibaturutse ku bushake bw'umugabo cyangwa bw'umugore, ni umwuka wera w'Imana. Aho rosas niho turi, aho niho Imana yasanze wa mwana mureze cyari 16 murongo wa 4 ngo nagusanze wigaragura mu ivata, wari wabuze uwagutoragura, wari wabuze uwagukarabya, wari wabuze uwagusiga utuvuta, wari wabuze uwakwambika, ngo nuko mwitegereje nkubonye ngo navuga ngo ongera ubeho. Yego, urakoze cyane ku magambo utubwiye. Yego, hari ikintu utubwiye pasiteri ku bakozi b'Imana bagenda bagakora umurimo bakavuga ijambo ry'Imana bagahanura nyamara atari Imana ibatumye. Ari gukora umurimo w'Imana ntago tumenya ko adatumwe n'Imana. Yego, ijambo ry'Imana nkuko rivuze yavuze ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Tuzamenyera ku mbuto zabo. Ariko nshaka kubaza kandi kandi mbere ko twinjira mu kiganiro cyacu. Shyira mikorofone neza bune. Mbere y'uko twinjira mu kiganiro cyacu. Yego, tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ariko maze iminsi nimba kukeneye ibiganiro nagiye nkora nibaza kino kibazo cyane. Yego, impamvu nakibazaga nuko mbona abantu benshi bari kuza mu murimo w'Imana bambaye isura y'ukwera ariko ejo bagahakana imbaraga zabo. Imbaraga zayo nubireba usanga umuntu uyu munsi yakoze turamwemeye nk'umukozi w'Imana aje mu isura y'ubuhanuzi, aje mu isura y'ubuvugabutumwa, aje mu isura y'ubupasiteri, y'ubwapotere, y'uburevera, y'ubuprofete. Yego, twese turabona n'umukozi ma turabona ko atumwe n'ande n'Imana nibwo tumubonye. Yego, ariko ejo ntago tuzi imbuto ze. Ndikwibaza hagati y'igiti n'imbuto harimo urugendo runini. Yego, igihe imbuto zitaragera tutarazibona kuko hari ibiri gupfa. Tuzamenya umuntu w'Imana utari Imana gute tutaragera ku mbuto, kuko hagati y'igiti n'imbuto harimo urugendo runini, harimo kuzamuka, harimo gutoha amabakaza, harimo kumera amashami kandi hari ibiri kwangirika, harimo kuraba, hari ibiri kwangirika, hari imbuto ziraje no turasobanukiwe. Yego, ariko yarwaje no igiti gikura kizana amababi, kizana indabo, kizana amashami, hari ibintu byinshi biri kwangirika kandi tutari kumenya. Ndikwibaza tuzamenya kino giti gute tutagira ku mbuto. Ndaje ngusubize Yuda igice cya mbere umurongo wa 4 haravuze ngo kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka n'abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Amena. Hari bamwe baseseye muri twe n'abantu bihakana imbaraga z'Imana, uruhande rumwe kuri kamera bavuga Imana ariko bagera hirya ya kamera bagatangira kuvuga ibya shitani, bakavuga ibyo bararikiye. Kuko Yesu yaravuze ngo hazabaho abahanuzi bahanura, bazaba bahanura ibihwanye n'irari ryabo. Hari umurongo kera tukiri ababyita ngo niba ni ingimbi tukiri abana, urabona abana bari mu babahungu bari mu myaka 16-17 bageze muri iyo myaka baba batangiye kumva ko amaraso ashyushye no gutereta no kugira gute. Uzi ko hari ijambo muri Bibiliya ryanditse ngo mwene so nagusaba ntukamwine. Iryo ni ijambo ryo gutereta ry'abana b'abasore nka ba pres, ry'abana bakibyiruka nka ba pres. Mwene so nagusaba ntukamwine. Noneho mu migani akavuga ngo mwene so nagusaba ntumubwire ngo genda uzagaruke ejo, kandi cyagusaba ugifite uruhande rwawe.
wabyumvise neza hari amagambo rero ahwanye n'irari ry'abantu mu gihe gisa nk'icyo bene abo ngabo bambaye ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga z'Imana bene abo ngabo uzababona keshi bigira ababwiriza butumwa bahambaye nyamara kandi babanda abantu badatekereza abo nibo rwose bafite umwuka wera w'Imana abo nibo basuzuma bakareba bakamenya rero aha niho nshaka kubwira ngo abo basese muri twe bamaze gusesera ngo nyamara bamaze gucirwaho iteka bacye iteka ko ntago tubize ko bacye iteka tuza akenshi tumye ko bacye iteka ariko ne po ku tugeze kuri zambuto kuri zambuto nibwo akenshi tubimenye mu ya kamera ushobora kubana pastor Claude dushobora kubana nje nawe reka twitanga urugero nta kibazo tukabana umunsi ku munsi tugasangira tukagendana ako tukama mwaka nta wuzundi kintu cyemera aha rero nubwo gusa ku mwaka wa kabiri ngurushize cyarohenyuze intwari rukazigora eh cyane ndabizi akantu gatoye nubwo turi nyuma ya kamera ne po turi imbere ya kamera eh oya gende imbere ya kamera wowe uri nyuma ya kamera ariko witwa Nepo umuyobozi w'umusaraba TV Rwanda. Ari abantu bageze kuri banga bigeze kubambagara bati umusaraba wa kanaka. Izina Nepo sinaryumvamo. Bavugaga nde? Bavugaga n'ibishaka Togene. Urumva? Noneho icyo nyi cyacyo bita kwitirika ikintu cy'undi. Kwihesha iby'undi. Hanyuma ishyira nakubwira rero uyu munsi wa none abantu ko banasobanukirwe ko atari umusaraba atari n'ibishaka Togene. Ariko ngenda basabiye audience umunsi muzanze kuri kamera imbere. Uvuga uti ndabasuhuje mwese bakunze ubusa wabyemeje ariko wabyemeje gusa utabagaza pe mego miliyoni nigeragaza abiyereka ndiyabireka nge ntago ari byo ngende yombye icyo nenda nange hari icyo nakubaza tujya dusangira aya makuru umuntu nibishaka wamenyanyira nibishaka ryari wamuhostinze ryari ku musaraba TV nange mbariza abantu nubwo wowe nubwo utari hano ariko byibuzijwe n'iryawe ubwo tugiye duhereye kuri nibishaka Togene umukozi w'Imana umuhanuzi w'Imana nibishaka Togene ntabwo bizi woya ni kunyiza ibyo zinarizwa ibyo hano uyiwanje umugore wanjye arahari nubwo wahageze ahari nubwo utamubona ariko wahageze ahari yagusuhuje wamusuhuje ibyampanuro rero ntibyasohoye icyo byasohoye batwandikire yego icyo kibazo umbaje Pastor Claude yego abantu benshi baranacimbaza benshi bitewe ni nasaga zashize nyuma mbere mu minsi yashize bigaterwa nasaga uyu munsi zihari yego ku muhano ku witwa muhano Togene kabikore gukino neho babimbaza kubera iki harabambaza gati Togene ibimuvugwaho murafatanyije yego ni wowe mufatanyije kandi nako birinde ko twese twari tubizi yes nje ndi gusobanura kugira ngo abandi kandi nange nari ndi bonara bivuze kinzanye no kugira ngo ahanini umuntu yibazaga icyo kibazo agisobanukirwe dushyira kuri hanze yego nepo na Togene amabi yose barayafatanije aza kuri kamera guhanura bagamuye ibyahanura runaka amubwira ibintu akaza akabihanura ibyo byose ni ibintu byagiye bivugwa rimwe na rimwe n'abantu bakabimbwa ariko nkabasobanurira ariko bose ntabwo basobanura icyarimwe ariko mu kiganiro cyasutse ku musaraba ejo bundi hari ibyo nasobanuyemo mbaha ukuri ubwira nyiri umusaraba uwo ari nk'ikibazo ahuze uri kwibaza nibishaka Togene nta nubwo tuvuka hamwe nta nubwo twakuranye ntazi nuko nakuze nagiye sinzi ko yakuze yego kuva mumenye I think twamenyenye bari ikiganiro cyambe twakoranye uwo munsi nari maze iminsi itatu mumenye yego sinzi ikintu bita kumenya umuntu reka ndikosoye jambo harashize iminsi itatu mubonye yego kumenya ko n'ubu sindamumenye umubonye hari ukubona umuntu no kumumenya kumumenya ntago n'uyu munsi simuzi yego ntago muzi icyakora cyo kumubona harashize iminsi itatu duhurehe duhuriye muri bisi yashira umuteto njye ntega bisi ntega bisi yashira umuteto iryo jambo numva yaranarivuzeho mu rukiko yarivuzeho ko umusaraba TV nyirawo bamenyaniye mu modoka yavaga Kimironko ijya Kagugu ijya batsinda ubwo Kagugu batsinda bakagira ndi kujya batsinda njyewe nza ndiciye mu modoka yarabivuze mu rukiko
nge iteka ryose n'ahantu uzambona naho agiye mbona mba ntuje yego umuntu gutuza cyane kujya utamenya ni kandi kumva zayi kubwira abantu babwira ukuntu nagiye mu ijuru babwira ukuntu nagiye mu ijuru babwira ukuntu ijuru rihari abivugira muri bisi nange ndikumva tuve mu modoka rone akazi kacu kwitangaza ko tuzashaka makuru no gushaka inkuru bashaka inkuru aha ntu mutipe ntanshika tu ndamuna karavuga bamusubiza bamusubiza bahakanya ati nge nkurondo ndakurondoye twe wasinze aronda abantu mudaka ahubwo ubwo yari yarimize ahubwo ari wene ati we wasinze atori kumakanya cyane yego aga niko mutipe kacheke ndamwomeka tu rusose ndamwegera bwa ne makoro meze tengeye nitwa runaka ariko sinambwike nkora ndabwira numvisha uvuga ibintu by'ukuntu wagiye mu ijuru bibeze bite yego ndabwira nti rero ndifuza ko twaza aba tukaganuka ambwe iryo juru ko rimeze koko nyine nago ndarijyamo ma nimero yawo yego arayimpa muhije hashize nk'umunsi umwe bukeye ndabwira niko rero mfite umurongo wa YouTube muri inkuru za gospel kare numvishe uburyo wambwiye kuri umurokore wambwiye kuri umukristo wa Gasave muri ADPR wanyemerera ukazaza tukaganira biriya bintu yego basi nange ukabisobanura abantu ukuntu ijuru rimeze ukuntu ritambagiye nko bivuze nange nkumviro basi n'abantu bose bakumva ati nta kibazo ndabwira ntuzaza ejo bukeye sinzi gahunda nigeze sinamuhamagara ku wundi munsi ndi mu kazi kanye ka buri munsi ni wanyihamagariye aramamagara ati se gahunda imeze ite ndamubwira nti njewe ndi muri anarume nimba ufite gahunda nsangamo ati ndaje mbere yuko njyeho nari ngiye yaraza tukora ikiganiro cyambe bakiho ikiganiro twakoranye urumva n'amezi angahashize simeshi nta numwe akurashira nuko nguko nabonye Theogene kugeza uyu munsi avuga ko yagiye mu ijuru urumva rero ukuntu nibyo wazovuga ngo ukuntu yavugaga wumvaga ari umuntu w'Imana kandi nanjye tunaganiye ambwira uburyo ari umukristo itoro rya ADPR turaryubaha n'iryo twese twigize iyo umuntu abwiye ati none ndu umuntu wo mu itoro rya ADPR tugata amavuta ndayemeka abahanuzi bose bazi bavuga ko watutse muri ADPR cyo gihe ntago wirwa ushidikanya ibikindi bikindi umukristo w'itoro rya ADPR Gasave udahagaritse uri mu itorero yego mu kigano twakwanya yavuze ati maze iminsi maze amezi abiri nakiriwe mu itoro rya Gasave turumva ko uwo ni umunsi nimba ni umukristo wa ADPR umukristo w'itoro rya ADPR nuko twamenyanye se cyo kintu ashaka gusobanura n'icyo gicyo hanyuma uyu munsi wa none ndaje nagira ngo nibarize utuntu tw'amatsiko abantu bibaza ubwo nagiye nkaho ndi mu kiganiro nawe ni nkaho uri mu kiganiro n'ubwo utagaragara ibinyamakuru bingahe byahuye abantu bagiye babona nibishaka Theogene ahanura ubuhanuzi bupfuye bwica abantu butera ubwoba bukanga ibikangisho ibiki byose bakavuga bati nepo ni wowe wamuteguriye inkuru hanyuma kamushakira udutwiko kugira ngo atwike uyu munsi wa none abo bantu babasubiza ikinepo Pastor Claude Karame ahanini ntago nabuza abantu ibyo bavuze kandi rimwe na rimwe umuntu umwe ashobora gukwiza ibintu simbizaho byaturutse ariko ahantu byaturutse ntago dushobora no kwakeka hari abantu be bamuzi buriya baza amateka yundi bazi ko atari umuhanuzi wenda cyangwa bazi ko ibyo tutazi twebwe wenda turi kugira tumenya uyu munsi babona ari gukura gucya ko baturiye umuntu ashobora kuba mutegura cyane ko uretse no kubyirengagiza hari abantu muri dukona mu ma yaba magospel cyane n'ibindi biganiro bategura yego bakavuga tubera no kumusaraba barategura ariko ikintu cya mbere ntaratinda kumusaraba ntago tujya dutwa nta n'umunjye ntegurira inkuru iyo nkwaje ukambwira kuri umukozi w'Imana ukambwira adresse nkumva irazwi ngo hagatuti iyo numva ibintu tarwanya igihugu kose nkuri ibintu birwanya igihugu ndumuye y'umuntu igihugu cyanjye n'u Rwanda n'abanyarwanda ubwo byo mbirambuye birumvikana so ubwo ntago ndagusubiza ntago ndagusubiza nta munsi numwe nigize mutegurira icyavuga yego iyo twa akenshi buriya tumaze kwandika ibiganiro nka bingahe akenshi none wanyihamagariraga yego akenshi wanyihamagara kambwira ati iri joro mvuye gusenga ntago ndara nawe simbaye nawe sinzi nahatuye hari ubuhanuzi Imana imuhaye iri joro mvuye gusenga ari ubutumwa Imana impaye gutanga isi ngende umuhanuzi bagiye babyumvye uko yagiye kwabivugaga dawe tsoke nguye notanga ubutumwa yego ibyo nakubwiye nti hagati y'iti n'imbuto harimo urugendo rurerure ubwo twari muri amezi rero tumaze iminsi tugenda twari turi kuri cya giti yego
tuzamuka kigira amashami dukomeza kigira amabi dukomeza kiraba dukomeza uyu munsi tugeze ku mbuto aha rero ndibaza nepo ntabwo rero nigeze mutegurira abantu babyumve neza cyambere nta nundi munjya ntegurira ntabwo ntegura inkuru icyakora nge ndu umukristo babyumve neza ntabwo ndu umukristo nubwo nda ntawe bavuga ngo ntawe bivuga meze ko nge ndu umukristo kandi numva umwuka wirakiri muri ngewe yego numva umwuka wirakiri muri ngewe n'umwuka we kandi baha imana nya n'imana cyaka ntanya n'icya ntago navuga ngo hari cyacyo bajya bavuga pasteli gutuka umwuka wera ari nyuma aza kuvuga ngo umuntu atuka umwuka aravuga ngo Yesu yaravuze ngo wica umwana w'umuntu azababarirwa ariko utuka umwuka azababarirwa no gutegura inkuru kavuga ngo ndu muhanuzi ndahantu imana irabwe ntahanuye cyangwa ntihantu guca ntabyo nabwo mba ndigutuka umwuka wera yego nago nzabihangana yego nepo uri umuntu wize ufite ubumenyi ufite risase mu ishami ry'amategeko amategeko niyabasha kurengera buri muntu wese kiremwa muntu nibishaka hanuye imfuku bantu ahanuye gutandukana kwingo z'abantu ahanuye intambara ahanuye inkambi nyabugogo ahanuye ibiki oya inkambi ntabwo byanyuze ku Musaraba TV byanyuze kwa Kimanuka ntabwo byanyuze wanyu munyamategeko icyo bita editing ni iki editing editing ni no gukuramo ibintu bya reka tuko ibintu bya byabangamo reka tubivuge reka tubivuge gucyo ariko nje ntabwo birambyemera kuri iyi ntago nemera ko editing ari gukura ibintu byabangamo ndakubaza mukanya ibyo nuvuze ngo editing ntago njya nemera nje editing nge nemera yuko ari guhuza ibintu bitari buze bigahura bitahuguraga bigahura nagira ngo nukugira utwukuramo buretse ndakugaruka naho ndahagera hari uko ari gukura dushobora guhuza amashusho no muryo bwa editing siryo ariko ari no gufata ibitari ngombwa yego tukabikuramo yego nicyo nanone editing ariko kandi duhuza bidahura no guhuza ibitari guhura urumva dufashe ibi n'urugero dufashe ikiganiro intuza isfotege hano dufashe inde hariya turazihuje turazihuje zifitanye isano yego bite n'icyo dushaka gukora cyakabyenderwa editing kandi akora none dushobora gukuramo ibintu bitari ngombwa bidakenewe tukabikuramo ariko kandi ijambo ry'umuntu yavuze yaritekerejeho ukubyumva ufite imyaka y'ubukure uvuga ko afite 40 yego ufite ibyo gako afite imyaka 40 usibye kandi ibeshyera ntago byo ntago byo mbizi ko amakuru yange afite nzuko nuko atari byo ufite no kumva cyakara akavuga yuko ibyo avuga tumwe n'Imana sofa twemera ubuhanuzi twemera ijambo ry'Imana nimba Imana yaguhaye ibintu ntago twari turi kumwe sinzi nawe yabiguhereye sinzi nako nisa biguhayemo icyo mfa nuko wujuje imyaka y'ukuri kandi uzi icyo ukora icyo gihe rero akarahura ariko hano kamazi karakenewe yego ariko umbaza ibintu byinshi cyane mu kirahure cy'amazi kirakenewe nzani kiro cy'amazi yego editing niyo turiho bwana nepo uramvuze uri kuvugana ngo iyo yahanuraga ibintu ukumva ko bibangamye yego ese wakoraga iki uretse kukugira ibintu uri guhanura ni Imana ari gutumye icyo ni cyambere yego kandi icyo ashaka kinshisha ko nacyo waje ya kandi ibyo Imana yavuze ntawe bivuguruza nimba yayi wowe ndamaza nkubaze ngo mbere yuko mbimenye wowe urambwiye wo uri umuhanuzi tw'umuhanuzi yego ntabwo ndi umuhanuzi ngiye kugeza n'uyu munsi cyakora ndi umunyamakuru ushobora kumubwiriza ubutumwa navuga ubutumwa ariko ngende kuri bibiliya yego nkasobanura icyanditswe abantu benshi banzi mvuga ubutumwa barabizi nkagenda kuyambwa nti ijambo ry'Imana avuga nka nayo bibiliya avuga ngo umuhanuzi bukomeye n'ubwo ijambo ry'Imana yego rero nimba Pastor Claude uje ukambwa ngo Imana irambwiye ngo sindagwa kanya kujya kugira ntiyagishije inama yego sinzi naho yakubwiriye icyakora ndabitega amaso yego ndakiye kuri kunyumva ndabitega amaso ubuhanuzi bwemerwa ari uko bwasohoye yego mu bintu icumu umanuriye ntiyashobora wenda ntihasohora bitanu nzabwa naho umuntu ashobora kuba ari umuhanuzi yego ariko ntihadatsa na kimwe nzagukemanga nzagusubira gusenga n'unyemerera yego ni sibyo niba umbwiye ibyo bintu nkabwo azane urumuko ibintu bite byabyo yego akavuga ati nge ni Imana yabimbwiye cyakabiri yego mwaje mu byumva bigana yagiye akoresha avuga ati njyewe niteguye no kuba nabiza naje mbizi yavugagamo n'izina ngo murangira rwose iryo zina njyewe naje mbizi yuko hana ryubahe ngo avuge tafande cyangwa umuvugizi cyangwa docteur urumva rero icyo gihe navuga ngo agize cyaya yakoze mu nafashe n'abanafashe no kumenya ibyaha by'umuko mbikatinze yazakujya utabizi
iki kintu rero impamvu nkubajije nibishaka wakoranye nawe ibiganiro bisatira hafi amezi menshi atari make ahanurira abantu ubuhanuzi harabo yahanuriye atanyuze ku Musaraba TV nk'umu mama witwa mama Gasaro w'Imasaka nta Musaraba TV wamugezeho ntabwo agiyeyo ariko n'umu mama umaze imyaka 9 imyaka 9 afite ikibazo cyo gutwita yara atwi oya aratwise amezi 9 afite inda amezi 9 itavuka yego agezeyo avuga yuko Noheli ya 2023 izajya kuba uwo mu mama zaba amazi imya amezi by'umweru azaba amazi by'umweru 2 yarabyaye bwana nipo warumvise ubuhanuzi bw'umuhanuzi wanyuraga ku Musaraba TV ubwabyo bikagira Noheli atarabyara gusa ubwo buhanuzi bwo ntago bwanyuzi wanje ntago bwanyuzi wawe nyine nibyo natangiye mvuga ngo abantu ntibavuze ko byanyuzi wawe ubwawe nta kintu wibwiyemo urumva njyewe biri yavuga ngo buhanuzi bw'umuhanuzi bwemerwa bwasohoye mu gihe yabutanze yego ubwo buhanuzi urumva iyo nkuru yo ntago nigeze nshaka kuyikoraho iyo nkuru yego kuko njye nigeze no kumusanda bwa yasutse ku kinyamakuru kimwe ntago nshaka kukivuga barakizi narayibonye soka ndabwira ndashaka ko tujyana kuri amubyeye Imasaka yego ndabwo uranyemera tujyane hari impamvu nayo mbubwiye gucyo ndabyumva arambwira ati oya ntago bishaka it's okay yo ngundi ndayivanire uko byari nakoze nabyaranzamya ariko yaje gutabwa muri yombi Noheli yimaze umunsi umwe ibiri kuri 28 yes ibaye hari kuri 28 atarabyara gusa ntago nongeye gukurikirana amakuru yari kongeye gukurikirana za kumenya yuko nta byabaye yahanuye ariko akimanuka official ntabwo byanyuze iwabo turabizi avuga ko Nyabugogo hazaba inkambi y'impunzi zizaba ziva muri Kigali zigahunga n'abanyiramazu bagahunga bakava mu mazu yabo bakagenda Nyabugogo igahinduka inkambi y'impunzi ubonye ibyo bintu bitabaye ntabwo wagiraga impungenge zo kumubaza utariko ko bwa buhanuzi butarabaho reka ngo fashe gucya Claude ibyo hanuye tujye tuvuga buri kantu kamwe nibyinshi cyane icyo tugiye kugeraho uyu munsi kamite mbyihutisha njyewe yego ibyahanuwe ni byinshi byose nabiteza amaso yego ndabyuka nafungwe bukeye bwa yambwiye tudukora ikiganiro oya aho buhihoreye n'amabwiriza yego aho buhihoreye ariko uyu munsi none ubuhanuzi tubugenzusa ijambo ry'Imana kandi nakwiye ngo ubuhanuzi bwemerwa bwasohoye nimba nta buhanuzi butarasohoye ngo nta buhanuzi buhari nepo naraguhamagaye ndakubwiye ngo ndifuza gukora ikiganiro nawe urambwira ati muri iki cyumwe bisimba retse ariko igitaha ati nkunda kugira ukuri iyo nemeye ikintu ndacyubahiriza ndagushimira ko wabyubahirije waje mugesera nabyubaje nta iyo nakwemeye gahunda wageze mu rugi wanje niho hasanze madamu namugu presence wamubonye ugeze kwa nibishaka Theogene wahasanze umugore yarafite umugore cyangwa nta mugore yarafite ubwo nangeze kwa nibishaka Theogene ryari nuvuga ngo watangiye gukorana n'ibishaka burumva byensire warutaramenya n'ibishaka mu rugo rwe so kuko turashaka umucyo ndagira ngo tubwire abantu bucyo abantu bazi Umusaraba TV wa hostinze n'ibishaka Theogene hari ibyo yakuvuzeho uyu munsi wa none turashaka kumenya ugeze muhiriwe cyangwa ukorana nawe wigeze wumva afite umugore cyangwa abonye afite umugore reka nsubize kino kintu gishyire ku mucyo kandi umuntu wese uduteze amatwi yaba ku Musaraba TV yaba ku Ikaze TV Rwanda abyumve yego maze iminsi mbabwira ngo sinzagera nsikikira ikibi Imana izabimfashemo genda witabire hirya sha uri kunyumva Imana izabimfashemo kandi na Imana izagufashe ntuzashyikira ikintu kibi uko niko kuri ndikwide mukaye nakoje ngo hagati y'igiti n'imbuto kubimenya biragoye
ndonya ndakubwira ngo nshobora kwana umwaka wose tutaramenyana ariko at the end ariko igiti kirabanza kigakura mbere yuko gishira imbuto kiko kindi kina nabyuha cyane eh uno muntu amenye izina ryacyo ni izina rikamenyekana ariko imbuto ariko ari gihe kikura kwaje ka cyagiti ni umwembe ni voka ukiri muri duta wateka mbiti gitege imbuto nzabwo nzasobanukirwa imbuto neze ko cyagiye ari igikuru kavuga ati ni umwembe na voka ni ironji ni gitovu icyo giye ukeka gucyo hari utuntu buri kugenda ubona hari imico uri kugenda ubona yacyo hari uyo gikora uri kugenda ubibona ariko imbuto zaza yego umuntu yakora ati cyagiye tinige abana shingiye ku mbuto gifite ni umwembe cyane gito yego noneho nabwiye nti mu bintu n'ejo nabwiye nti ku Musaa TV tunyuzaho ijambo ry'Imana yego tushakubwiza abantu kuri kandi kuri nkabagandi kuri ko kuzabatura abantu cyo jabo nkunda kuri koresha eh nibe ndatura n'uva ry'umusaraba muri intu n'undi muntu ware wese mubahaca cyane bazahaca cyangwa nahandi nahandi hantu hose n'abantu bazona sengeye sinjya nkundi ibintu bya mbereka ikintu ni gucya nkundi ibintu biri ku murongo yego bwa mbere tumenyana njyewe umva twahuriraga gucya kuri tere kuri tere kuri tere ndashaka kuza ko nshaka ko dukorera mu rugo oya nzakubwira it's okay akaguhisha mu rugo eh it's your privacy nta kibazo cyo mfa tugakora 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 munsi umwe njayo sinamusanga munsi umwe undi munsi cyo kwangiyeyo mbona imenyetso byo kwashobora ko hari umugore umugore ndanabimubaza nti se bite warongoye wazanye umugore kwambwiye ko nta mugore ufite nta mugore ufite ibiko mbibona kandi ibimenyetso birenze kimwe yego ubwo tushatse kubisobanura twabisobanura kumbe ni ibimenyetso birenze kimwe bimeze nk'ahantu hatuye umuntu ati asa nk'useka amatekura icyo gihe mwisubije ngo ariko urareba nawe ariko urareba nawe mu buzima bwanjye sinjya nkunda kureba ibintu bitande bakenshi babyita kurebuzwa kurebuzwa mu kibano bavuga ngo kwisanga so gusambaguza ibyo usanga kuko ibyo nari ndimo birangiye ko ngiye kubona mbona umuntu araje ho yavuga ngo umugore araje umugore araje yego n'umwana n'umwana ameze avuye kwa muganga bikore se menya ko avuye kwa muganga araza yinjira mu cyumba yahindura ahindura imyenda araza ajya kuri gahunda z'abagore zo gutegura ibyo umugoro mbireba ariko sitiri ndigende ko muri yo byari iminsi iri gusatira hafi yaho bamufunga umva igihe niba abona ikiganiro cyanyu ari ikiganiro barabona nakoreye iwe mu rugo nari maze umunsi umwe ariwe mpabonye mu byukuri mu magambo makeya yandi magambo icyo kigano mwagikoze matari cyashyira no hari byo twakoze urumva hari cyo nakoze ku manywa atari kandi umugore afite akazi atari umugore yari yagiye ku kazi mu gitondo akagaruka ku mugoro mu masambi nibwo ataha yego umva ko igiye ku manywa ntamenye habari cyane ko utakunja no mu cyumba ntamenye habari it's okay byo ntago babina nagiye nkora ikiganiro cyanjye ndakirangize ko uwo munsi ndamubona yego arinde ko n'undi muvandimwe yahamagaye naza musengere aba muri social media oya yagiye muri mwe yagiye muri mwe ari ibigano bye mfite nka bibiri arije nahandi kuri no muhanzi ariko urumva ntabwa ntaba ariko urumva ntabwa ari ibanga noneho yaraje muri social media ntaba ngaryo kumuvugamo noneho kandi utanga umuntu w'ubuhamya si ikibazo umukozi w'Imana baramuzi ni umukozi w'Imana yitwa Fabrice noneho niwe subuga ati se mwana Theoje ahantu mu nzu y'Imana saro uba mutere umugore urarara he wetse yatubwiye ko yaje yavuye mu ntara yaje kuvuza umwana kwese atubwira ko twabimubajije yego ati ni umuntu ariko nge namaje namaze arambwiye ati namwese kuba umwana mbona musa arambwiye ati nepo ati twako uko ushobora gukora icyaha Imana irakuba ariko ingaruka zo ntizivaho mwandi magambo yavuga ko yakoze icyaha arasambana arabyara ariko kurwana n'ingaruka umwana ufite n'umumuga umwana ufite ubumuga yego ufite ubumuga turirwa dusobanura ariko ufite ubumuga ariko abimbwiye gucyo ubwabyo byese bintu natekeje kenshi yego ariko ntinda kuvuga buriya yego umwe social media avuga ko nta yatandukanye n'umugore wabyanye wenyine bite byibi ngibi yego kandi kana nk'utahana mbere ubwo mugeze amajesti se tusohotse mu nzu nyine urarara he n'uriya mugore umukozi w'Imana yego waje tukagucumbikira ukajya kwane paka hanyuma umugore akaguma hano nimba ari umushyitsi nka gucumbikira cyangwa ukajya kwane po koza nta kibazo cyangwa bakatukamujyana akajya tukamucumbikira yego ngo ya munye mfite ko ndabigenza ngo ntari umuntu uz'ubwenge umwiturize yego yumbiye gye gucyo rero ubwo kwirinda kujya mu buzima bw'umuntu ubwo ndengeje ibindi nangiye kwinjira mu buzima bw'umuntu kandi ubwabyo niko sindigendera
ariko mwatanyuze nagiye njayo wa stiri ndamusangayo manye magambo menya ko ubwengeza kumwe bariza nyuma yego arambwira ati nje ndu mugore wa Theogene tugiye no gusaza tugiye kujya muri civile umugore yarabikwemera abinyemerera wowe yitwa witonze nta nibanga ari nari nta nibanga ari warayumbye ati njewe ndu umugore ati ariko no bintu bizwe n'uyu munsi aratwite umwana wa kabiri umwana wa kabiri no umusitana n'umusaza rero mu bintu navuga twihute twihute gatoya impamvu nendaga akamureka buretse nkotira akantu gatoya kuko nge ndashaka nyuma yifungwa kuko ikintu ushaka kubwira abantu uyu munsi hari umuntu ushaka kuvuga ngo ibi byaha kuki wari ubizi ukamwemera kumenyeka kurivuga butumwa yego aya makuru yose nayamenye habura gatoya ngo afungwe yego nibwo nawe umugwe nawe aje hano nuko atabyemera yambwiye ko ndashaka kujya muri social media ko nge nize kwimusana ngo ntijyaho nibwo nabimenye ariko nge namenye ariko amakuru hafi ya yose nayamenye ari muri gereza cyane ari muri gereza nibwo namenye amakuru yose avuye muri gereza nibwo yaje nafashe umwanzuro ko nta musubiza nimba kumusara badashoboka niyo ano mpamvu atakimubona uyu munsi wa none nibishaka Theogene yafashwe kuri 28 z'ukwa 12 2023 bivugwa ko kwanza telefone ye hari telefone ye wari ufite telefone ze wari ufite izo telefone wazihawe nande eh kabaye Scotland. Când nu punjăm nimic prezent. Oia, si prezent. Când turajul angaba nu amenie, ei nu vivahe vijai. Cora cu ejoia na iavuzen cu vinuja ma frangani bici bios. Nindu a guai zotri. Eu da jemi soba nu rerero. Je Theogene fatua. Cand bici cumuciu. Theogene ia fashkue. Mbare cu acane. Hari kuri 28 tariki otu. Ia fashkue nara imvuie mo bitari jojor. Ibiar na vuga cu narua imvuie. Nindu mo bitaro. Amaza nu gufatua. Navuyemo ntameze neza birongera beba grave subiramo yego subiramo yafashwe rezo telefone ze yarazifite kamemo yarazifite yarazifite aho yafatiye simbizi uko cyane ko n'ubuzima bwanjye butari bumeze neza urabyumva umuntu avuye mu bitaro sinari meze neza nari njyamye cyakora ajya kugenda uwo munsi yanyuze nk'umuntu amenye ko watashye mu bitaro aje kunsuza yego aje kunsuza mu gisozo umuntu uvuye mu bitaro aranzuze bamamagaye njyanye ndanza ndi gutsindagira pe ntashobora kugenda ndamusuhuza yego ibyakurikiye yose arongera aragenda byumva numva ngo amakongera ngo Theogene atawe muri yombi yego nta telefone nari mfite rero hari ibyo amakuru agiye numva ngo ne parafashe ngo afashe telefone za Theogene ngo araswapisha ngo nimero ngo arayigumana yego abantu nawe wakirije kintu wakivuze nawe nsimba zo kutakimbaje niyo mpamvu nyine ngira ngo tugire kwiherezo cy'ikiganiro utakimbajije kandi atari ukuri hirya y'ikiganiro dusoza hari ibyo turi buvugemo ndi buvugemo yego nibyo nasobanuraga rero izi telefone ni Theogene rero amaze gufatwa mu munsi nk'umwe yego wiciye bwa ngo icyo gihe nago namusanze yurumva nari ndwaye yafungiye kimwe ngo kimihurura kimihurura nibwo umugore we yanzaniye telefone umugore ufite arebyiri umugore we Dorothea se batandukanye uwitonze babana uwitonze yego uwitonze nibwo yazinzaniye araza aca mu rugo yego ageze mu rugo arambwiye ati Theogene arambwiye ngo bamufunze telefone ze ngo arakanuka broadcast tufite kari muri telefone ngo urakaze ngo andikabo message zarebyire amwe ngo anguhi shashye yarafite shashye araguze vuba nindi yari kuze amezi nshashye ko yari asiga akoresha ambwe ati yambwe ngo andikabo message yego muri ako kantu ambwe ati nabantu banje ngo muri broadcast ka broadcast atwandikabo message kugira ngo sibayibone babwire ko na time uriyo mbifunze ko nibishaka tujye umwavoka banteri nkunga ko nkeneye umwabuka atunyandikira ku message muri telefone kugira ngo ubone ko ari njyewe ubu ndakeka icyo ashaka kugira ngo ubone ko ari we abone ko ari nimero ya Theogene ibikoze ndabikora nandikamo ka message ndabwira nti Theogene niko nakojeje Theogene ambwiye yuko mbabwira ko afunzwe ko muri inshuti ze mufashe kubona umwabuka yego inyuzamo gucyo nkuko abimbwiye umuntu umwe muri bo arambwiye ati ahita nyandikira mu gikari arambwiye ati rero nge ni inshuti ya Theogene gucya nubwo ntibuka izina rye ko n'umuma wa Kicukiro nibwo yambwiye ati ni inshuti ya Theogene turi message twacatigaga ati ndamuzi cyane turazanye cyane ni inshuti yanjye ati cyaba cyiza rero ati nuko wafungura wadufungurira groupe ahubwo akaba tubikorera urubuga rwa WhatsApp rwa WhatsApp ye Theogene muzanye mute niko nese mubaza muzanye mute Theogene turaziranye ati
ati se wowe murazanye ndabwire ngiye muzi mu biganiro niko yasambaza ati wowe murazanye yamaga makuru anyeka ko ari we bazanye cyane nyine kugira ngumve ansobanure kugira ngumve ko ari umuntu ngira inama cyane cyane ko muri ya minsi abantu harabaza gukeneye amakuru kuri we ambwira ati rete ndamuzi ngiyewe ati n'umugore turazanye nsi umugore uri abatandukanye ngo hoya ngo bari kumwe numva nawe arabizi yego ngo bari kumwe ngo ntago byo mbize ko niwe wasumbira ngo banagiye mu rukiko rurindo uwo mudamu wakicuke niwe wabimbwiye yego ati banakoze ukiko nari impare mhm ndabaye byo ntabyo nzi munyine ngo ntago ntamunywe ngo ntabyagiye hanze yego ari makuru mu kazi dukora kitagaza makuru numva tuzashaka umunenge wa kiwa urundo tukareba za rusine aho ngaho za rusine ngo tukare ahantu babasezaniye uko niko yambwiye ati tuzabimenya tuzaragiye niwe sinambwira atunese nta ntebe yaguriye kwa sebukwe ati sibyo urabizi byo sanga byo ndabizi ko yafunzwe amaze kugurira kuguriza ntebe ndavuga ni wa muntu uko kwashobora kwa mose reka numva inama ngira yego arambwiye ati rero fungu bya byiza fungura urubuga duhuriraho none kugira ngo uzajye ugira icyatanga kimenyekane hatazajye uvuga ngo ari amafaranga yego niko yangira inama numva inama ngire niyo koko yego kandi niko kumuntu atanga mu gikare bazaba ko mfata amafaranga y'abandi yego numva inama ngire koko niyo tiri mfata urubuga ndarufungura nta muntu uriho mfata link nyishyira muri ka kantu nanone kugira ngo ba joininge bose twararubonye Pastor Imanuro TV ya kwinjiranga n'umwe twa Pastor Imanuro arambwiye ati ati ari kinjewe mbonye gishoboka kugira ngo abantu mutere inkunga vuba ariko na ipinning ati namaze ku ipinning narabibonye nanjye ninjiriyemo kwa pass eh ndabana iyo link nyikwe kwa pass niho w'Imanuro niho ninjiriye abantu benshi binjiriye ati mbonye byo gihuta ndabuga ndiko rero nubwo ipinze ntago byari byo kuko wasabye kuyifungura yamwe ko nyifunga none nkayerekya muri kakantu yego muri broadcast ndabuga ndibyabyiza no kwaye kwamo nimbare kwemo ntago byo nabikujeje umva ko nari ndwaye telefone nyitaba gakeye yego nitwaga telefone gakeye ko nari mfite ikibazo cy'umutwe uri kunjya ntashaka na machine zose nabihagaritse akazi kayi karahagaze nibara ntije nagahagaritse kubera yego ko nshaka gutuza mu mutwe yego ndabikora nandikaho message ivuga ngo umuntu wese uragira icyo atanga telefone ya Theogene ni njye ifite uyu munsi narabibonye n'atonyize nyuma yaho itunkuraho abinyuze ntabwo ushobora gusanga atangiye gukuyeho rega no kubiko bishinje ko telefone nayifashe bwa mbere umugore arongera ayifata arayisubirana umugore wa Theogene witonze witonze mu minsi birarongera regarura yego nibwo yambwiye Theogene nawe yambwiye ngo yigumane ntabwo ubukigero ushobora gusanga byaragenze gukina nako oya nimero andi bumvinze ni yawe nabibonye wange ntago narandi oya nimero andi muvinze niya nibishaka ntago nandi mini kuri urugo nimero andi bishaka niyo ntago sanga bari koze kuko umva na kuri byose wari amaze kubona bose bansabye ndabibasubiza nyuma ariko arambwiye ati uko nahoraga umusura buri munsi yamushyira imyenda arambwiye ati yambwiye ngo telefone ubu yifite yego uyu mudamu niyo wajye mu washyiraga imyenda Theogene nibishaka byose namakuru yose niba zakayaduha na rusororo ku buryo bageze irusororo barahahuriye ari abadamu babiri ariko utaragira ngo pastor ikamanze nkura abantu mu rujo mukino warumbaje ngo kingoma cy'amafaranga yavuze cy'amafaranga yavuze yavuze ngo nepo ngo yamuririye amafaranga ntaza yariyo ntaza yatanzwe yariyo ntazi no batanza yariyo nanditse ku rubuga ndabwira nti ugira icyo akora yego ugira icyo amufashe yohereze kuri nimero yamubayeho mfite umubare w'ibanga wayo bisana gutyo n'icyo kigiye urukiro rimwe icyo twaracyumvise ndabwira nti namara no kuyohereza message akoresheje ku rubuga avuga yatanze yabishye no ku rubuga nimba yohereje hatagiye uvuga ngo yahereje niko nabwiye hatagiye umuntu uvuga ngo yohereje amafaranga ntawe yahereje amafaranga magaje wakacije amafaranga uko ibana n'umuntu ubumuzi uri kunyumva namukuru yari yahamagaye esa amagambwa ati ibyo bintu byitondeteje ni gisaba ngakoza gushinja ibintu nyuma ati nago nzimpamba yakwize bigeza ngo kuno mubaye ndabyanze ndabwira nti wohereza amafaranga wese message ya mobile money agiye tayishyira ku rubuga kugira ngo tumenye amafaranga yatanzwe noneho nayiza yivivure icya kabiri ku bantu bari hanze ko ntaranga muri iyo mfite igice ngishyira ku mucyo ndabwira nti ku muntu waba uri hanze uri bwohereza ubundi buryo amafaranga ubundi buryo nawe byo abikoresha ubwo akoresha amazina yanjye ariko akimara kuyohereza nawe message akoresha yashyire ku rubuga hano ayigaragaza kugira ngo dukore ibintu biri ku muke kuko sinjya nkunda ibintu biri mu mwijima byishe bya mbere kuko ntango kuri kumeze gutyo yego n'abantu bose basaba tugose ibintu tubwiye niko bigomba kugenda umwe aravuga ati siko tukwizeye ko tukuzi nka nyir'umusaraba waretse ibyo tukabirinda ahubwo mubikore gutyo yego
nabo bantu bose bose bagenda gukya niho bari abadimire ko nge sinize mba dimire ko nze ko telefone n'umuntu nzayisubiza ari nani cyo bimariye yego mbitambuye ariko birababaje uyu munsi wanone wiswe igisambo birababaje kubona umunsi anyita igisambo nge taha nibwo nese mbona agitaha nubwo avuze ngo ndimeretse kujyayo ihangane ngeyo yego agitaha ku munsi wa mbere ku munsi yaraje arampamagara asanga mu rugo ntago nagiye kumureba ku rukiko nko abivuga sinagiyeyo bitewe n'impamvu runaka arazambwira ati mpa ya telefone ndayimuheza ari cagenze ahitahamagara umuntu baravugana irye bukiye mu gitondo bwa harambwira ati ndashaka ko dukorane ikiganiro yego mu rukiko yuko ko cano yagiye yavugaga yamufashe gukora ibyaha cyane bikomeye n'abandi mu mujyana kandi umwavuka yari yavuze ngo ntaza naramuka hawe ubuta naramuka rekuwe ntiyemeye gusubira kuri cyane azabiza mu rusengero ntazongera gusubira mu itangazamakuru ni mu rusengero no mu byatumye asohoka abandi harimo imyanzuro ivuga ko atazasubira kuri cyano ivuga ubutumwa zarikorera mu rusengero kugeza igihe bazamuhera umucamanza ariko yabivuze ibyo byose nari mbizi yego hano mu tipe kunyanga mu kiganiro nibyo ngibyo nzi ndambaye mufatanya cyaha ndabana nange umuntu uza ko namufashije aho ndarengana sinamufashije yego none urabona namwakiye arabwa ko none huko nyenyekanye kumugabo ko mushyigikiye ndabana no muntu w'Imana ntago nabikora yego uko namubwiye ntago nabikora ugiye ugikorera handi cyokora urukiko nirukurekura rwakugeza umwere uzaza dukora ikiganiro akugira utara kugira umwere ntago kiganiro twagikora kuko kuramo ntuzanje iyi muri TV nange iri time bashaka kumpamagara bakabimbaza ndavuga ntere kiganiro n'umutanga ndavuga ikiganiro rero ntago twagikorana ihangano kikora ku bwego ziko byakubwakobujije nyimba ikintu cyamubabashe nicyo kintu icyo kintu nicyo kintu cyese gikurura ibibazo byinshi cyane yego yikuru ibazo kimbona umutipe isarakara mbona nababaye ibimenyeso byose byuko bimubabaje ndabibona ariko rero mara ndi kwirinda ndinda na kanyumana yafukuriye abantu kugira ngo bumvire ijambo ry'Imana cyane cyane ko n'imbuto ze nari namenye muri iyo minsi yari muri gereza zitari nziza zitanyuma yakongera kumwita umukozi w'Imana yego amakuru dufite aturuka yaturutse wihanganye gato ndacyasaba cyo kintu kugira ngo numve ko nta mafaranga nariye kuko bwabyo kumbeshyera binashose umuntu yajya no kundi kuntu abigenza akayambaza izindi nzego yego ngiye kumva ni njye Theogene ni njye wamushakiye umwavoka ibyo turabizi ni njye wagiye gushaka umwavoka umwavoka wa mbere nyaka amafaranga menshi mbaza mukuru n'umugore we ndabaza nti twari turi kumwe mukuru wa Theogene n'umugore we uwitonze babana ibatsinda abandi batsinda niyo nasigaye yamusize mu rugo yafashwe babana yego akajya mugiye akajya ajya kumusura atahutse baracyari kumwe ndababaza nti ari nawe bivuga ko basezeranye ruri ko muri kumbwira ngo dushaka umwavoka mufite amafaranga ndavuga ni muri groupe neretse umugore ndore telefone namukure twa duhagaranye yaje kundeba ndawe dore telefone ndore amafaranga de message zose za mobile n'ukuntu ziza amaze kujya amafaranga dore hariho ngaye yego uri kumva ndana amafaranga amaze gutangwa azava azuzuza miliyoni gute ufite amafaranga umugore yambwiye ati ati nta kibazo tunubwo ari menshi ko nza ndayaguza ndayabone ku mugabo wanjye atahe yego it's okay ndagenda mbona na metere turavugana bate amafaranga ntaraboneka yego mukuru ahamagara wabaga ati mwadushaka icyemezo cyuko cy'ubukene yego basi tukamushakira umwe mukuru wa Theogene yaranahamagara yahamagaye iwabo kugira ngo bashobore ko iwabo muri Burera yego mugahunga kabarashe kugira ngo rero ko babona icyemezo cy'ubukene byo ntago nize nongera kwikugira ngo ndebe niba cyaba cyake tabonetse cyo zindi iyo ntuza raferinze baduza n'undi mwavoka ni njye ubwanje ahubwo hashatswe attestation hashatswe ibyemezo by'amavuko y'abana kafite abana byagomba kuboneka kuko nyina w'abana niwe wabigize muriya baca umugani ngo ahi urukundo rwanyuze yaca urwango yego master sasana noneho ndagiye nashaka metre nubwo atengwa ko ntago ndamugize umubare w'amafaranga ntabwo ari ngombwa n'abantu n'umubare w'amafaranga si ngombwa icyo icyo tuzi icyo ndagiye nashaka metre uburyo tumuzi dukora na contract ahaguruka musi atabonye nge yambwiye kwinyumba kwita mbona avance avance twa nese mu cyakabiri cyakabiri nta mafaranga yari yatanzwe ntago yari yuzuye yo mafaranga yego nashakishije uburyo umva umuntu wari umaze imisi irwaye byari ikomeye ariko nshakishije uburyo amafaranga y'icyakabiri ye aboneka arambwiye ati andi mafaranga rero uzayama mbere y'uko urubanza rubo yego andi mafaranga nibwo uzayama ndabwiye tsoke ndemera
icyo gihe ndabyibuka yambwiye ati none none dusinyenye amasezerano haragano arana ningiye gukora interview n'impaye mu majyaruguru ndabyibuka mpamagara mushikiwe umugore we ntago anyita byarayi mu kazi yego mpamagara mushikiwe uko umukore yari yambwiye ati njewe ibyo ntago nshaka kujyemo mfitano ngiye kwigira mu kazi mpamagara mushikiwe ndambwiye ati rero umunyamategeko byabonetse yabonetse arahari amafaranga naya ngaya harayo mfite ngwino yafate ngiye kuyakoza ugende musinyene contract nk'umuntu wo mu muryango yego cyagenda ndambwiye ati ari n'amafaranga turi kuburambwa ati nge ntayo mfite ndabitse kwerekanya shake aravuga ati rero nge ntago rwose ibyo bintu ntago nabishobora ati twarakwizeye ihangane ubidukuye nubundi ubikomeze ndabwiye ati sokere ndi gufasha umuvandimwe reka mufashe cyane ko ibyo wafatiwe mu byari byakorewe iwawe n'ahandi usibye ibyaha ariko gahe ko ntago abikoreye iwanjye n'ubundi byinshi ibikomeye cyane byinshi noneho urebye ntibyabaye iwawe byinshi noneho byabyishye ibyabyo ibikomenze ko byabaye habaye bya DPR n'ibya Corode n'ibya Jiste ariko ibindi ntago byabereye ubyaze cyane ntago byabereye wanje twari twateye kamera turi abantu batatu yego byibuke ntago ari wanje rero nange nareba umusaraba wa wati narebaga ibyo kwanipo nge ntaho rero nabyumva ikigaro sinjye kiyoboye cyakwa byarangize ko sinjye kiyoboye so icyo nashatse kuvuga ni kingi ki rero yo nkure muje abantu bavuga ngo neka yari amafaranga ari ngo ntago yifuza ko ntaha ngo yifuza ko njye amageragere mana ndifuza ko udataha ntaje gushakira umwavuka kiriya kintu cyarakindiye ndifuza kuguma muri gereza cyane ibyayongwe na koroge ndifuza kudashaka ko ndifuza kudataha mushiki wawe yanze kubijyamo mukuru wawe yanze kubijyamo nkemera nkaje ngo ntacyo mfana nawe ntaje gushaka umwavuka nshaka kwera muri gereza ubwanje mwavuka njye mwumvaga ati umufasha ngwe ni unyama ubigenze ukore gucya kugira ngo tureke kumuvandimwe yataha yantangira ubuhamya yego nakora ibyo bintu byose shaka umuntu ajya amageragere ntibishoboka ubwo twarabibonaga arangije turi imitu turi amakipe biratandukanye nge nashaka no gusuzanya nawe urabibona none se nazaga hari ameze kuriye ndi umuntu udashaka ataha cyane kandi nawe ushaka ataha mu bantu bamuregaga wari urimo niyo kuza ngubwira ntugo ngeza muri cyane ko hari amakunda nifite ya ibimenyetso ni ibingibi niyo kuza ngubwira ibimenyetso ngubwira ubwo cyana mu bino umutipa heremo ndashaka umuntu adataha nkamushakira umwavoka nkatanga ibimenyetso bishobora ugatanga amafaranga yawe nkatanga amafaranga nkitanga nkacanga amatike yakantunze cyangwa nkafashe izindi gahunda nshaka umuntu ahera muri gereza ngo bitagenda bite uretse akaba yarangiza hanese mvuga ngo wa muntu nta bwenge nta mukozi w'Imana urimo aratamwa imikiganiro mwe ko bitashobora kubera tije arimo ajya gutanga ikiganiro ngo umwavoka ntigize yishyurwa ndi mumfashe mbona amafaranga yo kwishyura umwavoka kandi ubwo yatashye sibanga mbivuge byo yatashye umwavoka tumusigaye 150 nabwo nabwigeza twari twabikoze tuzamuha yamaze gusomerwa yego ari senkane ziba zitaraboneka kuko twari nagendaga nshakisha amafaranga hayasigaye 1000 byonyine amafaranga yose metere ya mbere munye nabwega na message hano yego tuvuga mu gani ihangana amafaranga ndayaguhe uyu munsi urukumbi aje nabwuga rero uko twakoze nuko nemwe no kurukiko nabwo ariko umbwira ngo nepo ko mfite ikibazo cyako amafaranga atazaboneka metere oya tuje nubwe ndamwisira rusororo harabaye bahari bantangira uhamye aya mafaranga azabone ko kwishyura ngavuga ko ampangayikishije ndawe Theogene bya muri gereza tuza muri gereza ko nibyo byagwangayikishije twe turi hanze tuzagufasha umwavuka azaboneka ntinyonyere ko uteye ikibazo uzaburana ufite umwavuka n'ugiye ikibazo yego ati sawa urumva ndamwihanganishe ni humura kuko nta mafaranga yari afite nayo yarazi yego ndawe ni we humura umwavuka azishyurwa pwe uri kubyumva umwavuka ntungurwa n'uvuze avuga ngo umwavuka ntiyishyuwe ari mideni nta mafaranga n'amaci yabonye yego mumfashe nge kwishyura umwavuka yego arongera ku kiganiro yego mu kiganiro yatanze arongera aravuga ngo mumfashe cyo cyabereye cyabuye kuri zaburishye ntago ari banka bagende bagisanga avuga ibyo bintu president ariko yarakubazaga bya ntaraganira ntabyambazaga uri kubyumva zire konzi kare umuntu w'intiti kuki atakunye ntungurwa n'uburyo abantu kagenda ahagera ijambo rya mbere yavuze ati ndumetuje natashye mu munsi bwa mbere president ari umuntu wese amamagara ndibyo jambo yari vuze toje nita president yari atari giza nsura na rimwe muri gereza ati ntigize nsura na rimwe muri gereza ariko yumvise ko natashye ari amamagara ahita no mukupa urumva ariko aramukupye gishye ati president nabyibuka yumva cyo kiganirwe ari bwo ku munsi wa mbere amamagara bamukupye yego akongyaga amagambo ya kabiri bakayihoreka igacika arabyibuka
byari masaa 2 zijoro kuri yarahageze buri yagira ngakwereka yuko atabyitayeho kandi we iryo jambo twa uramune injyanjye ngo irampamagara nihigiza nsura kuri gereza none arampamagara tubasanga ashake inkuru yego cyaje cyaje kibyo sine ntago byandebaga president ari biki kigana ari mubyibuke ahubaze kukira bagikurikirana neza ngo yavuze ngo nubwo nkane ngo ndi mideni ngo abantu bafunguye amagrupe ngo banyitirira ngo kangwe ko amafaranga sina yabonye mwavuka ari mideni yabivuje kuri zaburi yabivuze kuri zaburi mwize kuri mba cyo cyose kimbabaza ndavuga nti avuka icyo gende shatse ngwamagara metre namaje ni metaje ngo sigema ngaye kugiye numve koko ati sengenda ndawendaje nzeguke urumva numva icyo kiri cyambaje amafaranga nayishyuye uburyo nayishyiyemo uburyo yangwe kuyabona sengenda metre ariko yarazibonye ntaje arishyuwe urumva uburyo byambuye none ngo nta amafaranga namake yatanzwe ngo hafunguye indi imbuga kandi watanzwe urenganzira bwo kuzifungura ahubwo so metre ari kuboneka gute uriko nge na metre nabwiye ni metre mfasha ndiye ayo ndaje mbona ndaje nta amafaranga mfite pe yego arambaza se wabo ntago ndaguye aho simpazi metere yabimbaje none se mufana n'izuri ya mugabo n'umumetere yabaje arambaje metere Theogene mufana iki nawe ndi Beyimana ntacyo mfana nawe yego munye kuriya ariko ndaboneka gufasha nk'umuntu twakorana ariko nta kintu rero ndavuga nti rero n'ubusamarisha nsha amafaranga atari menshi ubwiye kondisiyo ndimo yego ndezi ko amafaranga nsha amafaranga atari menshi metere mbere imfura pe imana imumugisha kandi mukomereza amaboko azino kuburana namwumvise musabye n'umugisha ariko ntungurwa n'uburyo uvuze ngo amafaranga ntiyatanzwe monami yari ishwe se musenkane ikibazo gikomeye ndakibona nti ndakuvuga burishye numva ndababaye ko kanuje tuje ndamubaza ndagushaka amafaranga metere ntago yishyuwe niko nese mumubaza ngo nepo ngo ntaje duteranya ngo ntago icyo nashatse kuvuga cyaka ndamubaza Theoje imbuga zafunguwe ngo nizo guteka imitwe ntago wagize urubuga nafunga ntago ariwe mpaye uburenganzira ati nepo ntago ariwe navugaga ati mugatenga hafungure imvuga imbuga ebyiri zinyitirira ati kecu cyafungurirwa y'urundi ati Pascal afungura urundi ati gasanga Pascal wa undi ngo ni Imana hari ati ati zo mbuga zinzo zanavugaga urwo ni ngero waruvuze bwo ntago urwo navugaga ngo na Pascal yamwise igisamba urundi ganye kandi nabonye bari kumwe abantu bari kumwe kubwo buryacyo simbizi ko sinabyo njo ntago nakunje wewe bazumira ibyawe ndaza kuruga pa izanje nzizi kanombe zose mbonda mwibara ndavuga nti nagize ngo ndavuga nti ibintu bye byambaje kushaka kumarabika ngo amafaranga yo narayarije ndawe cyaka kabiri ugiye kuri MTN nimba mpara amafaranga yo narije nashyizeho telefone yawe yego urubuga stiri n'ubura rufite mu telefone yawe gusuze rurimo yego ugende n'uhaje umuntu uhanze ubona wahereje amafaranga uziyambase yego cyaka kabiri mu bana kugenda uje kuri telefone uje nshaka kugiye kuri MTN ubwanjye urasanga ndashyize amafaranga menshi kuri yanje gutekanya amafaranga nze kuzura yego kugiye ko nishyura gari yo telefone nkore shaka kenshi nishyura metere yego ndavuga uze nusanga amafaranga ndarya kugenda bite ngo nepo rwose ngo ntaje duteranya kwa kundi kwa karimo azi kwisobanura umvise ko najwa ndaryajwe yavuze ejo bwa mbere yari yari hakanye kandi kumva ko azamugakira yari hakanye ejo nibwo yaje abyemera kandi kumva uburyo ari hakanaga nabwo bica hejuru abantu bavuga bati oya subiza ibyo bakubajije ari hakanaga umvuga ko kabisa ari byo atari byo birindura mutikure umubenure mu magambo makeya mu magambo makeya nimba umuntu ari umukozi w'Imana koko yego areke guharabikana kandi anyorwe yego ikindi agenda avuga ngo ngo rero ngo kwabwira kwa president ngo rero ngo ngurabona ngo abantu ngo abanyamakuru bagiye banshirishamo ngo ndashaka kugura ibikoresho byanjye ndashaka kugura kamera yanjye ngo mu ntere inkunga ngure kamera yanjye ejo aravuga ngo mu kiganiro ngo yansigiye ibikoresho bye nabyo mu mezi atatu nta muverisa ukoresha kamera ye ukoresha kamera ye uri kunyumva wakoresheje kamera ye ahubwo genda ushaka gusohora kamera nimba narakoresheje kamera ye sibyo utwemere kugira kamera niba nta bigira uvuge ko nayime ba nayime ntavuze ko nangira se ampe kamera ahubwo nsabira kamera buretse mukaye dusoza turabivuga urumva ngo nakoreshe ngo nakoresheje kamera ye yego urumva ngo nta muverse none nimba nayi fite kamera ye yagiye kuri za urishya gusaba kamera y'iki kandi afite kamera nimba ari umukozi wa utagiye aho tukiraho wowe na pasi mwigeze mu mukoresha ikiganiro kigaragaza karwaya maso ababwira ko kwa muganga bamusabye amafaranga nyuma bwacya tukabona arababwira ati iyi inkwe costume yaguzwe 150,000 inkweto yaguzwa ya naya ayo mafaranga kuki atagiye kwivuza amayo maso icyo ni kimwe icya kabiri twabonye asaba inzu
ngo y'ibihumbi 200 internet ya 50 machine ati byose nimwe mwabikoze nta kamera harya yasabye mu cyo gihera nabwo yarayisabye yasabye kamera none se niba arasabaga kamera kandi yarafite indi yasabaga kamera afite indi kubereke nyine cyo ngiye ngo tugaragaze umuntu ibintu ari kuvuga bahuze bino bintu duhuze bino bintu ugiye nishaje tutubye ugiye kwa nta kamera mfite mu ntere inkunga ngure kamera nje nkora ibintu byanjye ejo uravuze ngo ejo uravuze ngo runaka yasiganye kamera yanje ayikoresha nimba yasiganye kamera yakwa yisubiranye kwa vuze ngo ayimwatse yego urasaba indi iki kukiri gusaka kamera yindi kandi ufite indi umukozi urabagese usikama mu cyongereza cyo gushaka guteka mutwe guteka mutwe kugira ngo wakabana ibyabo usikama uteka mutwe escrokeri ure ufite kamera katubyeme ufite kamera uri gusaba indi iki n'ikibazo ahantu abantu baduteza amatwe bazi ubwenge bazi gukora igisubizo cyabo akinatangira yakoranye ikiganiro n'umunyamakuru witwa Damuru w'Impanuro TV aramubwira ati ahubwo tangiza cano arabwira ngo ntabwo Imana yanyemereye gutangiza cano je sinaje gukora cano nta cano nshaka abantu batazagira ngo naje gutwika ntabwo naje gutwika nta cano nshaka none uyu munsi yafunguye iri baryabera yirirwa ryamamaza ngo niba ari sure nibagire gute yaraye natangaje n'uwo baguze cana abantu bamuza avuga izo ndimi buriya twebwe ijye nirinda abantu bagira indimi ebyiri buriya nepo niyo mpamvu ubona kuva mwitangira ntigeze yewe nemerana uyu munsi wa none duhuye kuko Imana ishatse ko duhura mu gihe gisa uyu munyakuri ngira amaze kubona kubivuga rwo wewe ufite amakuru kibazo wagize kibazo cyakoreye ni kimwe ngo shinje wamenyaga amakuru ntuze kuyambwira ntumenye ko tugana guma amakuru ntabwo kuko uyu mpamakuru mbere twari kwesezwe ngo tukamenye umuntu turi kumwe wariwe ariko baravugaga gushya gusa ariko ntuze kumbwira ngo umuntu muri kumwe nyamara bimeze gutya duhuza amakuru tumenye ibintu bivuga koko ni gutya wabigize ibanga aho niko sa aha rero ndetse gatunye dusari ku kintu cyacana yego ndashaka ko dukura abantu mu rujijo bamenye umuntu ni umuntu ki kuko ngiye nababwiye nti nzira umuntu ubeshyera Imana ushaka gutuba ibintu ushaka kwitira ikintu cano bwa mbere ninge wamufungure cano ngewe yambwiye ati nepo mfungurira cano ndayifungura mfungura na imeri namanze gufungura imeri mfungura cano ni nange wayisiri barya bera uri kubyumva kandi nizina cyo ritwaye atezana rwose raryoshye yabihakanye umva nyine ndagiye mbese mbakuri ngo ni mfite password yawe ngo ngaho yifunge ni ko yavuze password ejo ndi maze kumuhereza yahinduye yitwaga Sharon 2020 yego yitwaga n'umukobwa we kugira ngo mbona sana afite n'umu mashini hano babimbwi imena umukobwa we wo mu Gatenga umukobwa wa Dorothea mukuru yitwaga Sharon 2020 yego niko password yitwaga yego kugira ngo no reba do kuri telefone yange ni mbeka amarika kavuye usaza muri telefone iki cyakozwe cyose ndakibona yego muri kubyumva kugira ngo nabyo bisobanuke ahantu bwe yayitwaga Sharon 2020 niko password yari imeze ni njye yifunguye niba n'ibigano byose njye bishyiragaho nafata ibintu nakoze wanye nkabishyira niwe yego ariko muri iyo minsi imaze kuzamuka igeze kuba sub 100 nabwo yambwiye ati nepo wamfashije nkandikisha 5 n'ibyangwa byayo umve none ukuntu imeze ni nanjye kibibitse ibyangombwa byacu byo cyane kugira ngo umve ukuntu kuri hano nimba atangiye yifunga ibyangombwa aravuga ukuntu mbibitse ibyangombwa byacu byacane yandikije muri RDB iri barya bera ni ngiye bibitse still n'uyu munsi ni ngiye bifite no kuri email yange hano wabifunga yarabinyoheje yarayifite hano yego ni ngiye bifite tubwire uko niba ashaka nuko ntabyo nditeguye naye kubyerekana birahare ko kuri email ndabifite hano ni ngiye bifite mbifite gute yego uri kubyumva icyaka nimba cyatangiye yifunguye aya mari kava arimo gute iyi mere yenye ifite mu mashini yajemo gute abantu muvukura abantu muvukuri icyaka bakeneye kumenya uko kwa igeze ku sabu 110 gucyo dore imbogo yashatse kugurisha cana ndabakuri kwase batari bazi samu gashire arabizi yego ni wari kugurisha samu bakeneye yanabayeho manager wayo ye ni wari wari kugurisha paso kumanura ndutushira kuri hasi yego arabizi yego twaye yayibonye bwa mbaye hamagati ndebere no cano ndabwira nero umwana kuri telefone nako twayibona ngasaba ndabwira ni cano wayimpereje kwashyira mashini nkara ko nta kibazo ifite yego atero cano si yanje nubwo nyifite ariko ndashyira manager nako nashyira mu ni mashini y'indi muntu kuko birimo ibibazo cyane ko icyo giye dore imbogo bari gusaka ati ndacano yange cano yange mashaka unje cano muri iyo minsi yego na nyabyumva bari kubivuga kuri cano none tujya hari ya dembogo ba managingaga yego ngo tujye kora ko nta kibazo yagiye kwigura 500 yo bamucaga tugeze dusanga ntiyamura monetization iyo cano yego dusanga ntikundi imikibazo
muri ko nyumva yego ntikunda turamugatire umwana yica no duri imbogo yanga no kuza kugira ngo asinye ku masezerano turamubona ugani yica no wayiretse na pasa ugati yica no kuri mibibazo wayiretse mu minsi ibiri nibwo duri imbogo yafoye kiganda bango bayabagiye kumurya canoye yego icyo ndakiza hari barabyibuka icyo ndakibuka kugira kuri ahantu hagaraga nibyo nabwiye nti mwana irica no byana kwego wayibonye cyano wagiye kugura bari kuvuga ko bayabagiye kwirya ubwo ari kuburimo ati mane gumisha ko mwamburishye nawe nti wowe kora dukore nimushaka cyano reka ituzamuye kandi bizakunda iminsi nari nyimaranye nayo muhaye yuzuje abasabu hafi 500 babirebe abasabu yego ninjye wari ufite iyo cyano wamufunguriye iyo cyano namufungari nafite stiri n'ubu ngubu yego uyu munsi bareba ahantu imaze kugera iri barya bera biroge ninjye yifunguye nibareba ibigano byose biriho barabona byose ari copyright ubigeze igeze muri bangahe ubu ngubu biri muri 1000 ntago navyo ariko uri kugenda igira ntabwo iragira kugihundu wa ntago iraba monetize ntabwo irageraho yego arabeshya ngo yaguze cyano yavugishije ukuri nimba uri umukozi w'Imana koko waretse kugenda imibyire aho rero nicyo kintu abantu babagira ngo bamenye ukuri nepo bagendanye na nibishaka Togene ku Musaraba TV wa muhostinze kenshi umuhi ibiganiro kenshi abantu bati nibishaka afite umugore babana akaza akavuga ati ndashaka umugore ati ndibana ndu umusore wibana ndi ngaragu yibana naradivorosheje ubwo buhamya rero abantu ntibavuge bati nepo ki atamusaba ubuhamya bwe bwihariye ariko urumva nawe wavuze uti ntabwo nari bwakandagire mu rugo rwe ubwo nahakandagiraga nibwo nabonye umugore ndamumenya umugore ambwira ko ari umudamu we babana kandi bitegura gusezerana uyu munsi wa none rero irusororo habereye amateka amakuru nikuriye muri mu mbuga ngurukana bumenya umugani w'abarundi niko babyita akasongo yuha akasa mutwe ibyamasa tu atabonye amatwa tumvise ibyo byo rero tugira ngo tubabwire nepo ndabona ni murari wa muri telefone niba hari umuntu kwandikiye simbizi yego turi kumwe waba warigeze wakira amakuru rusororo aha abagore babiri bani bishaka bahahuriye ubwo yenda umwe Dorothea baratandukanye noneho uwitonze na Dorothea barahahuriye irusororo kuri station yari buna police ntabwo nari impari cyo gihe ndaje nkubwire niba barabyumvise hanyuma umupolisi arabaza ati nibisha muri bari abagore bombi nuwe umugore wawe nuwe aravuga ngo nta mugore numwe agira ngo cyakoze uri ya wundi ngo cyakoze uri ya muri bari ababiri ngo twarabyaranye ubwo nibyo koko barabyaranye baranatandukanye uwo yaramwibiye yemera ko ari mama w'abana be ariko uwo babana mu nzu yari yasize mu nzu witonze uvuka rusine aramwihakana nyine ni ikibazo abantu badukurikirana umuntu mwita umuhanuzi mwita umukozi w'Imana mwita ikirangirire mwita kari w'Imana ikoresha kikunkumura nk'isake ya mu gitondo imwe yateguza abantu ko bukeye uyu muntu wihakana umugore uyu muntu muramufata mute ayo makuru ufite namukuru wa nibishaka wabimbwiye neza akabimbwira neza nyirizina namukuru wa nibishaka ngo witwa Niyonzima turitiranwa Niyonzima yego tuweza kanombe za ngo tuweza kanombe ibintu nk'ibyo simu namurabutsweho ku rukiko muri kumwe ngera hageze umugabo na sebukwe wa nibishaka yego ari we sebukwe wa nibishaka ari we se w'umudamu ubana na nibishaka Teogene mu nzu mama w'umwana wavukanye ubumuga uwo mudamu natwite kandi babana uyu munsi wa none nibishaka yavuye muhororo uyu munsi wa none atuye ku muhanda batsinda giheka yarabwiye abantu ngo atuye ngo hafi na kaburimbo ngo sinkiba muhoro nibisha turahazi no muhiri wawe nanako nandaza kagusuza nti muraho nibisha genda mu bantu ubahaje uzaje inyubaka kandi nakubwiza ukuri hanyuma rosasa uyu munsi wa none rero akasongo yihwa uwo mugabo aravuga ati polisi mumbarize icyo kigabo cyanyambuye amafaranga yanjye kifite amafaranga yanjye ubwo aravuga mukuru we ngo bashatse no gufatana ariko aravuga mukuru we uwo witwa Niyonzima bavukana kwa se na nyina kwa papa na mama wakagenda abwira abantu ngo bavukana kuri nyina gusa ngo ntibasangiye se bose baho barahuje bose barahuje mu gahunga kabarashi mu kareka burera intara ya Majaruguru uyu mugabo rero polisi ngo baramubwira ngo kufunze wadafunze
aya mafaranga wayamuhaye ryari ati afite amafaranga yanjye yaratoye bati ibi nibi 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 noneho uwo mugabo ngabaza numugore we arahari cyo gengo numugore we nyine ni witonze yarahari nyirizina atese madako ntigeze nza mu rugo koje igiye mu rugo rwanyu gufata amafaranga ayo mafaranga shinja na amafaranga nyabakitwahuriye he nayo ko ntageze mu nzu yanyu ngoze gufatamo amafaranga niba mwari mune afite bite polisi irabwira ngo umunsi imana zaba yagucyuye amategeko yagucyuye ubutabera bwagucyuye uzabibarize hanze ariko ntabwo umuntu yaza kugusura ari mwene wanyu ngo utanyure uvuge ngo ntacyo mupfana kandi mugipfana makuru tuyifitiye wabyumvise neza mumbwire uwo muntu w'umukiranutsi uwo muntu uza akikunkumbura nka rusake ngo tiparama ngo rebo so urumva ibyo bintu hari amarira menshi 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 bye birambabaza cyane hanyuma rero ndipo tuze mudukurikiranye uyu turi kumwe mu kiganiro ntabwo ari kuri kamera uri kuri kamera ni jyewe ari inyuma ya kamera ni umunyamakuru ariko nanjye ndi bubarize imbere ya kamera kambaza nawe kambaza uyu munsi none nibishaka yaratangaje ko igituma mwarashwanye ari uko wishe umubano wa fiance we ari we mushiki wawe muvukana kwa papa ndi muramuwe nyine nubwo nuko nyine yavuze kuri muramuwe ahubwo udashaka kabana na mushiki wawe umuntu wagiye mu rugo rwe ukabona umugore we witonze mugendana ku rukiko mugendana kuri libu rusororo na kimihurura hanyuma ubizi neza waragiye gukora ikiganiro ukabona ko afite umugore niba tujya gufata mushiki wawe ukamushyingira umugabo ufite umugabo kandi akiri umukobwa waramurambiwe cyane ku buryo warambiwe mushiki wawe uravuga ati jyewe mushiki wanjye ndakurambiwe rwose genda ubanena nibishaka akugira umugore wa kabiri kigiye nandi umugambanyi ntagi ko nkwibarije sembarije n'abandi bose batubwiye bira bintu byumva natangaye ruhande rumwe natangaye natangaye gusabisa mutembe bira nansetsa ariko kandi nagakurwa mbitindo kuko ibigano byose ariko kwa byose ntakuri kurimo no kugira ngo ari uburyo yakwigira umwere ari uburyo yahisha zambuto zibitovuze zizagaragaye ari uburyo yazikingira ariko ashaka impamvu ahantu zitari yego kugira ngo umuntu itwe muramu wawe nere kuri icyo kintu twese turabanyarwanda tuzi umuco kugira ngo nitwe muramu wawe nuko ufite mushiki wanjye byemewe n'amategeko cyangwa se byemewe n'imiryango ikatuvuga gutyo yego nibwo witwa muramu wanjye sibyo nimba nahuye n'umuntu muzamwe dukundane ntabwo ndi muramu yuko sinabizi yego mu yandi magambo ntabwo ndi muramu wa Theogene nta nibyo yagize aza kundekara ngo ambwire ngo nkunda mushiki wawe yego nta n'umunsi n'umwe icyakora yigeze kuza mu rugo asanga mushiki wanjye mushiki wanjye mu rugo wanjye yasuye yego Theogene afite akantu ntabwo mubana ntabwo ndashitse wa sister yasuye afite akazi akora abari mu kazi ke yego yari yasuye icyo gihe umuntu amusaza agomba ko agomba kunsaba abandi ni ngombwa ni ngombwa aje rero mu rugo arahamusanga abase umuntu bite abandi mushiki wanjye yego icyo gihe abantu bafite mushiki wawe mwiza it's okay icyo gihe namaze kumenya amakuru ko afite umugore nari mbizi yego numva ibintu birangira aho ngaho turaganira igihe cyo kumeshyeza kizita kiragera turagenda mfite n'andi bashyitsi mu rugo barangaye gusoma akantu mbuyeho yego ndabyumva neza amazi n'urusozi umuntu yagiyeho ndakumva ni umuntu wabwiraga ngo arashaka namubwiye ko ndi mu kiganiro rero ndagira ngo dusobanure ibintu ukuntu bimeze yego ntabwo ari muramu wawe icyo gihe cyo kwa ndabyibuka turagenda ndamuhekeza mugeze jarugunda avuga nti rero reka nsubire ngo njye kwanganiza abarashyitsi yego fata itike utege moto ugende yego ugiye mu bwo gutega imodoka utahe toje nawe ati ko nanjye kamugira imbere igihe tube dutambika igihe utabona mutumva afite yaragiye yego simbyinjiramo yego baragenda ejo wundi Theogene afunze nibwo mushiki wanjye yampamagaye ariko amakuru ya Theogene afunze uya atarafungwa abura nk'iminsi nk'iri ngo amufate muri iyo minsi nibwo yampamagaye ese kumbaza za Theogene munyine ngo mbona ari umuhanuzi yakora ibiganiro bimeze bite yego ndahabona ite kuki mumbaje nyine muzi kuri ya tu
murega ngo buriya ngo ari kunya ku rukundo yego wa kunya ku rukundo ngo arambonye ngo ahitambwira ngo nijwi naye mubwiye ko nzamubera umugore wari mushiki wawe eh ubwa abikibimbwira ubitwa ni nkuko yego ngo akubwiye ngo kwa ku rukundo rwo kubana nawe nk'umugore na mugabo nawe se yakwibwiye yego nese wamwemereye yego ngo ntago namwemereye ko simuzi ariko we murazanye basi nchimye ari mbari byo koko Ndagandika nkubwire. Wa mu diaspora rero muri nuza ati natega amatwi yiye. Ari kintu cy'ambere uri umukristo. Yego. Imana yagiye kuzaba n'umugabo ufite umugore. Yego. Ndete uje ni ntago byabate uje ndafite umugore uzamaze azafite umugore. Afite umugore w'abana banabyara. Ndagandika ni gusa. Niyo njye no kuguhamagara. Uzamwemerere kugira ngo umenye amakuru byo nkubwire umenye byari byo. Yego. Uzamwemerere umusore kumusura uje mu rugo iwe. Yego. Yarahageze. Abona n'ibimenyetso byo kwafite umugore ariko aritahira. Ubwo yasanze bese umugore yari yagiye mu kazi. Ariko yabyemyeso nakubwiye bi. Urugoro rimo umugore. Yaje mutunga ngo atinteje ngambwira honde. Ntago yigize mushitanye ntigize amwemerera urukundo. Yego. Uri kumva? Kuko sinibazo nge nese mbwira afite umugore kandi n'ibintu bizwe. Yego. Wakutunze kutari kutakuze. Kutakuramba afite imyaka 20 n'ingahe. 23 nta yaruzuze. Aranje secondaire je bundi. Ko ari na mwiza nkurikije ukusa nawe ubwawe. Urumva? Urumva bwabyo. Kandi wabyumvise kuri umusore. Icyo kintu nk'icyumva cyabayeho. Yego. Cyo gutereta afite umugore. Yego. No muri misano turi kujya duhura bose abwati nta mugore mfite ati nge ndemere gukundana. Ati shatse wankuna tukoba umugore abantu bose eh buri munsi buri munsi. Yego. Ndane mutipe. Wanoza hanura bwahe. Kina ko yina mukoshe n'ikiganiro. Mukubitiramo. Ndabwira nti birashobora ko umuntu yahanura ari umupagane. Yego. Hako nagiye umenyesha. Uko nabona n'itaje. Wari wamaze kumutse. Natangiye kubona ko imbuto. Ubwo ni imbere yuko afungwa. Imbere yuko afungwa. Natangiye kujya mbona. Ariko wamaze wari umaze iminsi uvuye muhiriwe. Eh, sister ndamugante rero. Afite ntago uramo yakubeshye. Afite umugore. Ni gusabira ntange nimba abantu n'abakozi imana basige babeshye. Ako ntungura ubwo iwacu. Iwacu ntawuze Théogène ntazi niyo ntuye ntazi naho mvuka ngo bwe ngo durwo ni ruriya yego ntigize aza ntigize na papa we ntabwo amuzi ntamuzi ntigize agenda ngo ajye kwa kumugeni yego urumva ntigize azi wanje ngo ambwiye tuburye rero nkunda muhiki wawe aritwa muramu wanje aranyitirira muramu wanje kubera iki yego washaka gufata isura mbi yagaragaje ngo yinyambike sindi muramu wa Théogène nta nuwo tuzi mu muryango yego niba ngombwa namushikije twamamagara ariko rero umumvangariye byafasha rwose jewe byafasha amamagara akababwira ukuri turi turakorana nawe yade dukomeje manze muhamagara ndakubwiza ukuri urumva rero abantu nabwiye nti dushobora kubana n'umuntu tutamuzi ariko rero aho kugira ngo ndakuru nanjye y'umugore ngiye kubereka w'i Burundi azi yereke muhazo n'umushikije tuvuga umugore neza bagombaga kubana i Burundi. Ego. Mune iyo umuntu ari muramu wawe aba yari dekaraye. Cyane. Parane. Hello. Oui. Muraho neza nitwa Pastor Claude ndi kumwe na Nepo. Yego. Turi mu kiganiro ku Ikaze TV Rwanda n'Umusaraba TV. Hari ikiganiro cyatambutse ku Mpanuro TV n'urugendo online TV. Aho nibishaka Théogène wiyita umuhanuzi yavuze yuko ngo muri mu rukundo kandi rwari rukataje. Ko bityo Nepo ashaka gukandagira urukundo rwanyu akabatanya kandi amakuru twe dufite reka mbaze nkwibarize waba uzi ko nibishaka afite umugore babana witwa Uwitonze yego ndabizi cyane waba warigeze usura nibishaka mu rugo rwe ya sera nibwo hashize igihe kinini nibwo nahageze nje kureba iwe yego Pasitije cyane mbere bataranamufunga. Mbere bataramufunga. Wari wamwemereye urukundo ko muzabana se? Ya, rwose urukundo rwari ruhari pe nta kibazo. Wari wabimwemereye. Byaje kwicwa niki cyatumye ubivamo kandi wari wamwemereye kubana nawe.
Ya, njewe rero nkimara kumva. Nakumye gukurikirana amakuru ya kuri YouTube cyane burya numva umuntu nta makuru meza ari kumuvugaho. Yego. Ikiza nuko wajya kuri tere ukirebera. Yego. Ya, ndanje nagerageje kujya kuri tere nkurikirana amakuru ye. Aho yari atuye muhoroza watsinda. Ari na mbere bataramufunga. Kivuga nagiye kumva numva ngafite umugore ngo n'umwana. Yego. Ariko kamembe no muri iyo minsi pasaga nyine twaje tunatandukana. Yego. Ya ngaho rero umva ko kuva icyo gihe umva ntago nakumva ngo umuntu w'umugabo ari kumbwira ngo arankunda afite undi mugore mu nzu. Babana bari kumwe kandi banabyaranye nuko. Babana bari kumwe banabyaranye. Yego. Umva ko no muri iyo minsi ntago yampamagaraga ntago twavuganaga kuko ageze aho ngaho afunguwe. Nyuma aho nibwo namuhaye se ufite umugore sarangwa ko agiye muri gereza umugore wasize wamusuye. Arangije arambwira yego ngo ni umutantine ngo uri mu nzu. Ni umutantine babana mu nzu. Noneho umuntu ukuze ntekereza ukuntu inzu ya shambure saro na n'icyumba umuntu w'umugabo w'umusore akibanamo n'umutantine. Ikibazo gikomeye. N'umutantine ndabyumva cyane ariko iby'urukundo byo nanjye abivuze birantungura ariko nk'umuntu ureba kure nzashaka umudiyasipora. Ashaka umudiyasipora. Ashaka umudiyasipora ariko icyo kiriho cyo hagati yanjye na Theogene byararangiye kuko ntabwo ndi umwana w'umukobwa wo kuba najya kwirirwa nirukanka inyuma y'umuntu w'umugabo usohora umugore w'umunsi kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu. Ikibazo cy'amatsiko kuba uri umukobwa utarigera ushaka icyo bita isugi. Umukobwa wese yatarashaka ngo ajye mu rugo yitwa isugi. Kuki wari wemeye umugabo nka Nibishaka Theogene ufite watandukanye n'umugore byemewe n'amategeko nyuma yaho agashaka abandi bagore batandukanye? Hari n'undi mudamu w'ikibungo witwa Violeta ufite umwana witwa Miguel kuko yigeze ahamagarwa mu kiganiro. Nepo niwe witabye, musaza wawe Nepo niwe witabye iyo telefone, abwira n'umunyamakuru wari uhamagaye ngo amubare umunyamakuru amaze ngo waburi Nepo ngo ye Nepo niwe witabye turabyibuka neza arawe ngo nibamusange ikagugu. Kuri icyo gihe urumva bari bumwe barangira ngo barimo barakorana ikiganiro na Nepo ibintu nk'ibyo. Waba waruzi wari ubizi yuko ari umugabo cyangwa se yari yakubwiye yuko ari ingaragu yigaragura gutyo? Ya, nari mbizi cyane ko ari umugabo afite abana babiri. Yego, divorce ariko. Wakoze divorce? Yego. Uhageze mu rugo rero usanga ni mu bimenyetso by'urugo rw'umugore n'umugabo. Afite umwana, babana ubana n'ubumuga. Wamusubije iki? Wamubwiye iki? Waramubwiye uti mbivuyemo sanze wagira ngo ugire umugore wa kabiri? Wabigenje ute? Yewe ari cyo gihe. Yego. Igize mubona bizava mubibona kare cyane. Umuntu ukuze uzi ubwenge nanjye ntabwo ndi umwana. Yego. Narabirebye nkora icyo bita gufatira ku munwa ndamwihorera akamende kuko n'undi nabonaga tutari kumwe. Burya umuntu ubona muri kumwe mu rukundo uba ubimubona cyane. Ndetse rero mbona nta rukundo rwo kumva ko yaba umugabo ntarwo. Narabigenze cyane mbona nta rukundo rwo kwitwa umugabo afite. Kuko niba umuntu aguhamagaye ya akaguhamagara wiriwe umeze ute sawaguka neza. Yego. Ibyo naho nta rukundo ruhari n'ubundi nsa nkaho mwishyizemo. Nsa nkaho mwishyizemo numva ntabwo turi kumwe ntabyo namubwiye ariko hanyuma y'uko afungurwa nibwo namuhaje ati se uriya mugore bimeze gute arambwira ngo n'umutantine wamurereraga abana ngo abana ngo yasize aho ngaho. Tantine waryamana kuburi. Nyuma yaho Nibishaka amaze gufatwa agafungwa, umugore niwe wasiragiraga ari kumwe na Nepo musaza wawe ndetse na mukuru wa Nibishaka na mushiki wa Nepo na mushiki wa Nibishaka uba Gasanze. Wowe waje kubyakira ute noneho umugore umaze kumwibonera amaso ku muyandi ko ari umugore wa Nibishaka wa uba mu nzu wabana mu nzu wasigaye ku rugo usiragira buri munsi kwa Nepo kwa musaza wawe bapanga uburyo bashaka umwavoka wo gufunguza Nibishaka? Umaze kubona ko umugore umaze kumurebesha amaso witwa Witonze ubwo
ya ubwo nepo yasiragiraga musaza wawe ashaka umwavoka kuba yakungana nibishaka ndetse afatanyije n'uwo mugore wa nibishaka uri mu rugo bana abantu uyu munsi wahise ubyitwaramo niki kintu waba warabwiye umutima wawe cyangwa ukabwira Imana ya nje rero byarambabaje bwo kumbabaza cyane yego ndicara ndeba ukuntu aje ari guhanura Imana irambwiye Imana irambwije yego ni ibintu byabaye nkaho binkomerekeje umutima se yakubwiraga ko Imana yamukubwiye kunyanga kurongore kugira ngo nzumve nibishaka kubwira Imana mukundana biragoye nivuga kuri televiziyo Imana ivugirwa kuri YouTube ntabwo ivugirwa mu bindi biganiro oya biragoye kugira ngo azumva kubwira Imana biragoye biragoye ariko njye nkimara kubyumva ubundi iyo ugize umugisha ibuye ryagaragaye ntabwo ryica isuka yego ahubwo nishimiye ko mbashije kumenya aho naringiye kujya hatari heza byaranyubase cyane hanyuma uyu munsi wa none avuga yuko afite umudiaspora ijwi ryiwe wabarumvise ijwi aho yabwiraga uwitwa Noheli uvuga ko ari Imana yamweretse gukunda mama Pastor Asia arangije nibishaka muhawo divuga ngo Noheli muhungu wanje nda Noheli muhungu wanje ndakwemera utegura wowe urategura ngo naguha uzamubenure ntabwo ari libuyu sibuye ritameneka reka baboke reka babire wowe komeza ayo magambo warayumvise yaraturutse mu wari kuza mu mugabo wawe narayumvise cyane narayumvise ngo ntago urebye cyane buriya hari ubuntu umuntu azakavuga ngo igiye kubereka abantu bari kuri YouTube yego yego ntago byambabaje ariko byaranashimishije cyane uko abantu benshi babashije kumenya uwo bari gukurikira uwo ari we yego buriya niba Imana ivuze ngo nzakwanika nko kuri YouTube kuko ntago yakwanikira ndawambara ubusa kuri YouTube ahubwo inyura mu byo mu byo uvuga yego nta handi hantu ari kunyo yagomba kunyura mu byo ahubwo avuga uwo ari we ubona kiriya kiganiro cyerekanye Theogene uwo ari we kamembe kuko ntago wafata umumama nk'uriya umubyeyi wiyubashye kuri mama pasiteri ngo umwubahuke ngo uzamutikura ibyo ni imvugo nyandagazi riteye isoni cyane ni imvugo nyandagazi hanyuma dusoza hari umudamu yatangaje ngo uri muri diaspora Amerika Texas yavuze yuko ngo ari butega indege mu kwa karindwi rutemikire nakaza mu Rwanda nibishaka kamushaka bagakora ubukwe hari n'undi mudamu uri mu gihugu cy'u Burundi witwa amazina ndayafite na ni foto abantu baraza kuyibona yamubwiraga yuko bagiye gukora ubukwe muri iyi minsi hari n'umudamu babana uwitonze wa Rusine mu karere ka Rulindo bafitanye umwana ufite ubumuga ubu nanone witonze atwite inda ya kabiri abanana nibishaka Theogene aho yari atuye muri Muhororo muri Batsinda yarahimutse atuye ku muhanda Giheka wa Giheka Batsinda Giheka Gasanze uyu munsi wa none abo badamu ko nta muntu atabwiye kamukunda azamurongora aba bantu bandi bari basigaye cyangwa uyu mudamu mu diaspora yagukundaga kugira kagiye kukurongora akunda mu diaspora mubwira kagiye ubwo wasanga ari niho yatangaje ubwo hari beshi yabeshi bo muri diaspora ariko uwi Burundi we ni foto turayikira mu kiganiro kubera ko twebwe ntabwo twebwe twayibonye ku mihanda ariko kandi niki wababwira aba babyeyi aba batamakazi oya batamakazi n'abakecu aba bakobwa aba badamu biyubashe abakenyezi yaragiye guhemukira nawe urimo ubwawe yewe se nababwira nababwira ko ibyera byose atari amata ibyera byose si amata kuba umuntu wese ashatse yaza agahantu akavuga Imana neza yego kandi ijambo ry'Imana aravuga ngo nzahagara ku bitugu by'abapapa kugira ngo mbwirize abantu icyo nababwira rero ntibabe baretse guhubuka bamanze bamenye umuntu wari kuko umuntu ni mugari yego bareke guhubuka amakuru ni kuri ribatsinda rero
avuga yuko avuye wasohotse mu nzu wirukanka utanamusezeye. Ibyo bintu byaba ari ukuri ngo nta nubwo wanamusezeye. Sewe nkimara kuza nkamubona nkabona ibiriyo n'uwo mudamu. Yego. Nahise nsubira inyuma nirukanka. Wasubira inyuma wirukanka? Nubwo yari azi ko burawo, nta nubwo yari azi ko nje kumureba. Yego. Nahise nsubira inyuma ndagenda, we ntabwo yari azi ko mfite gahunda yo kuza kumureba. Rero kuba yavuga ngo ni umutasi, nta mugabo uzi ubwenge waba utari kumwe n'umudamu we mu rugo, ngasa n'umutantine mu rugo, ibyo ni ikosa. Kandi uri umugabo ufite umubiri muzima, ahubwo akeneye umukozi wo kurera abo bana. Yari kugenda akazana abasore ku muhanda bari bakeneye akazi ko mu rugo. Yego. Rero bitewe no korosa ikinyoma nukuza akavuga ngo ni abadamu ari n'abantu ni abatantine. Ariko ubwo ibyabaye byarabaye, icyo nicyo gihe cy'uko abantu babasha kumenya aba Théogène uwo ari we. Rya jambo rye yavuze ni irikoza soni, ahubwo nimba bishobora niyihane, yihane, yihane abwira abantu yagumye kubeshya, ababwira uwo ari we. Ijambo rya nyuma umubwira ni irihe? Mbwira Théogène se. Niba umubwira ngo ayirazi Théogène, niba umubwira ngo uri ibihemu, niba umubwira ngo iki, ijambo rya nyuma umubwira. Icyo namubwira, nakizwe. Nakizwe. Nakizwe amara amaze. Kuba yajya kuri YouTube akavuga Imana. Kandi asize umugore mu rugo akamwihakana. Kandi asize umugore mu rugo. Nakizwe, nakizwe, nakizwe. Yego. Nakizwe. Nakizwe. Reka tugushimire, Imana ikurinde kandi gukomeze, kandi nkwifurije ibihe byiza, tukwifuriza ibihe byiza, Imana iguhe umutima wawe wishimira, kandi nayo ubwayishima, ahubwo naboneka uzantumire rwose nepoturi inshuti, tuzambara amakote tubutahe. Asante sana. Na wewe pia. Azi n'igiswahili ndakurahiye. Yarize reka. Asante. Yarize. Hanyuma rero sasa ni po. Uyu munsi wa none ni iki wabwira abantu bakurikiranye Umusaraba TV ni Kaze TV Rwanda? Icyo nabwira Pastor, icyo nabwira turi gusoza n'ikiganiro cyacu cyane ko n'imvura iguye bari kubibona. Yego. Nk'uko bivuze nengo bya byose sa mata. Ntago dushyigikiye abantu baza kubeshyera Imana. Icyo ni cya mbere. Kandi nongeye mbisubiremo, n'undi muntu wese uza yitwikira izina Yesu, Théogène ukunda kubivuga kandi ari kwihana, avuga ati abantu baje kwibisha izina Yesu kumbi ari kwihanurira. Yego. Abantu bari kwibisha izina Yesu bakaza barigize turufu, banze kujya gukora, banga kujya gukora ibiyedi, banga kujya gushaka gukora imirimo y'amaboko ngo baje kubeshya abadiyosipa kugira ngo ariho babone amaronko. Amakuru mfite Théogène ngatinya gukora. Nta, bihita ubibona ubundi. Watinya gukora? Yego. Aba bantu rero n'undi muntu wese duteze amatwi uzagira uwo amenya. Amenya amakuru yamuterese, yamusanze mu gikari, yamubwira ibindi bintu bajya babitubwira, tumenya ngo tukorana nabo bitageze nk'aho bya Théogène byari bigeze. Urumva twamagiye ikintu gutyo atwishushanyaho, ariko ahanini ni uko ari abantu bagiye babikora mu gikari batanga amakuru. Ntibatanga amakuru. Abantu ntibatanga amakuru y'abakozi bitwa yabiyita abakozi b'Imana, iryo jambo no gukoresha, yabiyita abakozi b'Imana batanga amakuru bamenye kuri bo atari meza, atari kwera imbuto, tumenye abo turi kumwe bitaragira nk'ahangaha. Kwa hantu byari bigeze abantu benshi byabakomekeje mu mitima, dufite amameseji hano bari kutwandikira baba hanze bavuga ati nta muntu umwe tuzongera gufasha. Twajyaga dutanga amafaranga yacu ngo ni abakozi b'Imana, ariko turazinutse. Kurumva abantu bakomeretse. Abantu rero bamenye banone yo ku mihanda mbere yo kubona umuntu izera Imana mbere na mbere, usoma ijambo ry'Imana, kuko ubuhanuzi bukuru bukomeye tusanga mu ijambo ry'Imana. Yego. Ikindi rero, amakuru yose bamenye atari meza ku bakozi b'Imana batubwire. Tubwira ngo runaka ngo ntako ndi kwitwara neza, niyo mpamvu cyagenda gushinjije nti wamenye amakuru, umaze kumenya amakuru urayihana ukajya uyatangaza, aho kugira ngo uzusange tugane turebe icyo kintu cy'ikiro kitaratwara abana b'intama benshi tugikure mu nama. Urabijya none aho byaba bigeze, yamaze gufata indi ntama, nzi yuko bitari gukunda. Oya, ntabwo nzi yuko mwateguranaga umugambi na nibishaka Théogène, ariko kandi aho ngaho Imana itubabarire. Iki ntabwo abantu bagomba kumenya ngo Imana ikubabarire kubyo wagize, kuko buriya ni kenshi urabonaga ko nkubwira nti ibintu bya DPR, inkuru za DPR nyamuneka nibishaka tangaza, mubwira bigabanye
urumva haraho abumbira kamukira ntakumviye yakumviye ngewe ariko yego so abantu nibamenye icyo ngicyo rero uyu munsi wa none hari uwitwa Pascal ufite channel yitwa Imana irahari nawe hari iby'i Kanombe ari kumwe na nibishaka umugore bavuga ngo Imana iravuze umugabo wagiye mu ishyamba ageze mu ishyamba abona kana gato k'ingwe ati sina kareka nzakorora ageze mu rugo abaturanyi batuzanye igiki bati wa mugabo uzi koraho sigaho kwiringira umuntu umeze nkawe wo kwiringirwa n'umwana w'intama uwo ni wo gukunda ntawe bari ukunda gukunda utagukunda ukabimenya bitinse ibyo mwavuganye akabishyira rubanda ukajya ubona kora agakora hubika nawo numenye yuko wagosoreye hanze hari umugabo yagiye mu ishyamba abona kana gato k'ingwe akabongera agakunda ati wa kana gato k'ingwe we sinagusiga nzakora ageze mu rugo abaturanye batuzanye igiki bati kandi wa mugabo we uzikoraho bukeye yangwa ikuze iryihene zirazimara injya no mu bana be nawe rero wazanye nibishaka kuri cano yawe reka gukorere ibyifura mbi kubera ko niwe wamworoye Imana iguhe umugisha oya buretse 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 gato naramuzanye buretse ndamubwiye nta bintu nyabi ndashimye Imana ngewe ubwo n'ubwo bize bityo ano shaba twa tukihanganishe cyakoza oya nta kibazo mfite pastor reka nkubwire ariko uzi gukorera umuntu ugafata amafaranga utabuze icyo wayakoresha mu muryango hari umuntu wagirira akamaro kandi akazabwa ati mukuru wanjye cyangwa se mwene wacu ubi Kigali yangiriye neza wa muntu ntabi hagaciro uzi gufata umwanya ukirirwa umunsi wose umunsi umwe kabiri gatatu kane gatanu icyumweru ukwezi bikarangira umuntu ntazabiha gaciro so nibishaka rero abantu bamumenye nuwo ibindi biracyakomeza iyi ni episode ibindi biracyakomeza ibyo nakoze nabikoze nabwo atabishima nziko Imana nabikoze ngamije gushimwa n'Imana we ne atabishama nemeye yuko ibyo umuntu abiba n'ibyo asarura kandi akenshi icyo nabwira abantu birashoboka yuko umuntu yahanura Imana itamuzi birashoboka ko umuntu yavuga ijambo ry'Imana Imana itamuzi akabwiza Imana itamuzi kubona ko umuntu ahanura kubona ko umuntu avuga ubutumwa sicyo cyerekana ko Imana imuzi kuko nkunda kubwira abantu ngo nguhaye impano ejo tugashwana impano nawe ntago nzayikwaka impano n'agakiza biratandukanye abantu bamenye gutandukanya icyatsi n'ururo kandi amenye ko ibyera byose atari amata kandi Imana yagiye bivuga kenshi ko Imana ije gushyira ku munzani ikagira ibyo yerekana Imana ibaho umugisha wose duteze amatwi rero kigali cyacu cyo nakagaruka bakoresha subscribe like na comment barebe aho umukaramu iyo kamera bavuga bavuze ko nta kamera njya nayo hanyuma nepo nta kamera ufite niba ngure kamera nese ntisiga ntiyavuze ko inshuti z'umusaraba rero inshuti z'ikaze TV Rwanda mukurire kamera nepo kuko umugabo witwa nibishaka yavuze ko yakoreshaga ne kamera yiwe noneho rero nepo rwose munyire mu gikari murebe nimero iri ku musaraba TV mugende mu busage mu muganirize hanyuma tuzarire rwose nibishaka yatangaje ko atagira kamera uwiteka kandi nubikora ubikunze uzagororerwa ababikora babikunze bazagororerwa bazahabwa umugisha w'Imana ineza y'Imana ikomeze kubana namwe inshuti mwebwe abari impumyi nizere ko muhumutse abatagendaga abari bafite ibiganza bipfumbase mubirambure kandi abagendaga mucumbagira mutangire mugende neza nibishaka Theogene wazatuburira akagutuburira guhera uyu munsi nepo musaraba TV ari dekaraye ababwije ukuri ko yakoranaga nawe ataramenyiwe nyuma naha hamenye mbere yuko afatwaho gato yahasanze umugore babana mu rugo witwitonze ari nawe bagiye bazengurukana kuri ribu no ku rukiko bari kumwe na nepo nk'umugore wa nibishaka Theogene rero n'ubu barabana umudamu aratwite inda ya kabiri rero wowe iki ni ikiganiro kiri episode hanyuma Imana ibahe umugisha turakunda mwese telefone yanjye ni mu ikenera urayireba ku Ikaze TV Rwanda iri ku Ikaze TV Rwanda yanjye ni hiri ku yanjye ni ya nepo iri ku Musaraba TV Pastor Claude Niyonzima nimero ku Ikaze TV Rwanda ni uri gusanga nimero yanjye ibisigaye Imana iduhana umugisha hanyuma ya majwi ya nibishaka Theogene avuga ngo noheriwe muhungu wanjye
Benura nayo turaza kuyashyiramo ndetse n'andi majwi n'utundi tu video murabisanga muri iki kiganiro mu kirebe kandi turakibakumbuje ntimurambirwe kuko iki kiganiro kirimo ibintu byinshi byari biri ku mutima wa Nepo w'Umusaraba TV ashyize ahagaragara ibyo mwahishwe byose amatwa tumvise amasa tabonye ibyo imitima itatekereje ibyo byose nibyo bigaragariye ku Ikaze TV no ku Musaraba TV ciao ciao.